turabakiriye mwese kandi nanezerwe cyane abantu bavuye mu Rwanda urugendo n'ururimbe kirerekana urukundo mwatuzaniye na korali turabashima cyane Now I found me, young time, me, yeah.
mubakomere amashyi menshi cyane kubera umurimo wakoze utoroshye ko MC Obchezi noreba aho perezidenti wo kubanza wa binategeka y'u Rwanda wakanometo wo kubanza yes wo kumenya kakakazi kare perezidenti Museveni ari kuzaha ubutegeke wowe yakora se wakabariyo wabiraro ubona benye meramenya kantakamanye majesi Obote no mmanya Oli yoto ashanye kuriya no mmanya Hati ahasa hedi Piniho Foma chairman wakafadi Nika suwa yewe mbili Mwiki bine Hata mamweta mchisa Eno Nani shabamu ayimuche Tumuachile Hasa yimira katika ha Hasa hubile mama tuna kari Tero mungero Kari ni zambile Mbunturi chisa Dawa ni netecho Okujira ngu President kui chairman wa bafabi Mchishayeno kakuya alijireho Kuya humu ili hasa ho Rukira Faustin Kari Faustin ya narga ho Na hasa ho semte bijora mayanja Mbunturi mungero Mbunturi na masime chale Onwe Wali chairman wabafabi atara vaho ariko nubu ni chairman w'icyubahiro kuko yarayikoreye bafabi n'ubutura cyamuba. Yes. Umuterero mu ngaro. Kandi mu kirize ibanjuru no musize bakweta kabadidi. Kabadidi. Yes. Nareba wa ine myende ya kuzwara no gireba. Irimo uruntuntu. Mr. Kabadidi na ni sabo kubire mabantu. Yes. We ogwo gwakagira ngo mwenu NRM Nenga si movement Nenga si hangeli President Museveni Numutu wa NRM Hatu waka jarangumenu waka mwonka Angiumu nsagama kani nagaka mzwara Yero Kawadidi ni wako enda kuri Shizwa wae Kaba saide jitwa kukume Mwogwe msisha mlingwa mnonga Kandi mham Yes Aha mwinchirize Pachire Tapuka unte chifu Urugaru kunjiri Yama RCC RCC Imuchatuwa bilemu Mguwa ho Ogwe na wama na njima kamutambe Ona toko ni government tuwa jitahamu Hasi ukwala na wazaku chila Hasi mweli kwa kumari ya ukwe Yama na agambira wa ndu Wabantama kunjiri toko ni ngutulije munonga Yes Aha Kato achire Wabantama rugaru wanda kwa MC Uyumanya Yes Kwa abantu bavuye i Rwanda hari abavuye i Kigali hari abavuye mu ntara zitandukanye ndatekereza uko muri aha mwese ntabwo ariko mwavuye i Kigali ariko abantu bavuye mu Rwanda by'umwihariko turagira ngo mujye hejuru tubakire n'amashyi menshi murakoze cyane kandi mwakoze kwitabira uyu munsi ni mwe munsi icyo muri bukuremo kwa MC ubwe neza kwa MC abantu ba Uganda tabatini tuma ubangambirire ngo baterera aba bantu mu ngara reka mabire mu kinyarwanda abantu ba Uganda niba mudafitisha ari ku mutima nta kibazo mufite mukomere aba bantu mu ntoki yeah bibere abishongozi Abarwanda bagambira abarwanda benda kwishongura kasigirenda Kennedy nyindo yabahirwa icyo tesha tani cyorki komite mu gutangira uyu mukoro wacu uyu munsi turabimburirwa n'ishara cyangwa isengesho y'umugabo Sigirenda niwe ugiye kutuyobora muri iri sengesho rikurikira hanyuma imihango y'uyu munsi igatangira yes ko MC yes ko inchirize Mr. Kedis no muna bina mu mchize yore no bagira ngo kwa rengo mepango akacitika kugamba namazi twashanga tine homeboys wetu weri zoba kandi sabangu abenu ya temero musharejo enta ntoki umuvuga butumwa uyu munsi ni ugiye kutuyobora mu isengesho turakwakiriye Thank you.
ashobe mwe merere ereze rangish tinisa ejisha kwa kushaba omoyo rikwera chumo ije botwe mere nitumanya nguturya bana bawe ay mu botwe mere botwe Ezisha kwa kushaba omoyo rikwera chumo ije otwe mendere nitumanya ngutuja bana bawe ayimu kama otwe mendere otwe mendere otwe Kama otwe mene Omukeji twa kushaba Omoyo nikwera Shumbo ije otwe mene Yesu nitumanya ngutulya bana bawe Aimu kama otwe mene Okushaba, okushaba mukama, okushaba nicho chiruji omuri byona, okushaba mukama, okushaba nicho chiruji. Peturu ritata, peturu ne. Twetorore mukama, twetorore kanicho, chiruji omuri byona, twetorore mukama, twetorore nicho, chiruji, shabani twe tata, shabani twe Yesu, shabani twe mukama. Shabani twe nicho chirungi Tamani twe tata Tamani twe mukama Tamani twe nicho chirungi Katushabe atitwe Atitwe omwiguru Izina lya uriyezwe Obukama bwogwije Ibyo kumva bikorwa munsi Bwo kuba bikorwa omwiguru Terzo bi kredit bi terzo btosha, utsazi bi kushisha bitu, utsazi rabat saiza, utatwarum koiwa, kureko tsunum bibi. A kob kama nubu shoborzi, nechtinisa, nebiawe, nebiro, amen. Rangom shoborzi wara tusima tukwebaza, okturi no katunyuisa, nitubahi, okutsiama jingwaga tunumisi na magara na wimbabaza, ayim kama, mwentwe chishaga mayo uzugunye wa sesram sharaba. Netukwetanya mhangor, hanga witu, orhango tawaho, Oruhangu rukuza kutubasa kwa mbira mkorogu Tawaba tabi neti rukubasa Mungabu ya mbaba zaabu mkama tukushaba Oshumo tuetu rukutahu mkeji mkama Okori mumu rumogu wa mkoktosha Okoka kukora Apo kwenye ojotimwe Tuma achiriba hukumbe siriba nywani banje Mkukuturiba nywani ba mkama Amani ga ugashumi mkomu Amani ga uga azure lazaro gata irekeji Amani ga we Gata ambiro mkazi wachezu sunyaki kumine ebiri Gashumo mkomu kakura mumu rumogu wa mkama mkuru Tuna siyamu heri tonjiri Abu Yesu Kristo mnyuanu itu. Mbabazi, zamuka mwiti Yesu Kristo, unakwara angata titwe, kwa hatani sana kumuwe rukwera, nijemi kumari tatuena. Atinabantu wabona, kande mrejona. Kama kumeni mwe. Kumutere mungaro. Wamutini temateera rango mungaro. Kakitere, omwebebezi wedini. Uya rabzame chikambo mungaro. Amashi menshi. Yes. Kumunuka hai sengesho. Jano ne. Yes. Mwebari mnonga. Tati kumizemu. Tiku manjava Rwanda. Baba itibika ni sabe shongozi. Amari ni babu ichi bari muri tayari.
deni nyine kakabana iteka iteka ukutwaki turi kumwe na turabakiriye mwese kandi nanezerwe cyane abantu bavuye mu Rwanda urugendo n'ururimbe kirerekana urukundo mwatuzaniye na korali turabashima cyane turabakiriye mu rugo rwanyu mwicare tubahaye ikaze mwumve muri mu rugo rwose tugabane amagambo y'abana barangi n'abahereza inishuri ya kabiri tuza hano mu rurembo muri gahunda yatangiye yo gushima umurangi so abana nibo babisabye kugira ngo igihe cyari kirangiye kirekire tugiye muri covid murabizi habaye uguhungabana kubera butajya mu ndembo hafunzwe so twatangiyeho kugira ngo tujye duhurira hano mu gihe gitoya kugira ngo twibukanye tunezerwe dusabire hamwe dusabane twibukanye inzira z'umurangi kubera ko habayeho gutakara cyane cyangwa kwibagirwa
so ndabakiriye rwose abaturutse kure abavuye hafi mwicare tutangire program ariko turabishimye kandi reka mpene na madamu cyangwa umukecuru wanyu nawe agira utugambo dutoya yabakiza then dukomeze gahunda ndaza gusubiramo mu kigande kugira ngo n'abandi bumve ariko tunabane turabanezerewe cyane murakoze cyane dushimira Uwiteka n'abamarayika n'amashi menshi cyane reka mbakire mwese bashyitsi beza mwese mu byubahiro byanyu cyane cyane abaturutse i Rwanda turabishimiye marayika yakoze cyane kuduhuza tumaze igihe kirekire tutabonana tudahura utazi naha nagira ngo dukomere marayika mu mashi ku bitangaza yadukoreye turabakiriye mu rugo rwanyu ari rwo rwacu mwicare kuri iyi gahunda n'uyu munsi mukuru kuko nta udashimira marayika ni byinshi adukoreye ntitwabona icyo twamuha ariko kuba hano tumwereka ko dushimira rwose ni byiza cyane bavuze ko mvuga ikinyarwanda gusa ibyanjye ni ibyo mwese turabishimiye nimwicare uru ni urugo rwanyu kandi rwose marayika uyu munsi awuhe ikaze murakoze mbahaye ikaze neza abantu mwena tubabakira mwebare kwija abitwesere ubu no mundo gwa kabiri a program eji yo kusima ngo kumwakisha bire ukutwagishirizo mu keji kofide kastegana sa makantu ubundi haba ku rugamba ramwa konka kutuguma ntuisha ntushabira hamwe Eje shongure cha banyarwanda bantu beshongure cha heruka bagira ngo tukundane bantu beshongura ngo tukundane twanende tugume hamwe so twantukore ibintu nk'ibyo tukubugana bwanyuma y'ukwezi kumwe ukiza kongera kutuguma hamwe muka kushanga ngo twatatana arebizo byinji haruko byabireho akaba kutatana kuhanga umunonga ukaba twaguma twetera ndaha noza kushanga ngo twaguma mwikeka kandi abaranki bakunda kwetera ndaha hamwe kushabira hamwe so ebingi nza kuba ntubugamba kongo murundo gwaburiyo kubakira So ni twari umugisha kwakira buri umwe wija kandi mushitame ejineka yanyu mwamuri yanyu mwamuri muka yanyu so muhurire mwikire marika cyohere mu mugisha hamwe no busingi w'umwizere bushaho mu kwiye kimwe bari mnonga basha bangunga mu Uganda
Waru wabata wa uite vino vituo gede chitufu. Ha? Ata uite mubi yetuo gede aliwa. Awa nikuwa mkono. Omuba vili wa satu. Bana. Shite geza nti orwa ero tuja kuogea bitonone tuogere nimi zona. Tuwa shite geza nti biyenge ndo kuogera jino kusara muhafu. Na hiyo oruo kwa garanti bulichigambo chifuruma chikati inga kurosa abali wano kwa garanti chitambole wamu HTV wano kubade ku kubagarizo kubeira bulungi wano ate okubaniriza abandi mungu kumuraho okubaniriza ati kumuraho na minatele mbogo okubaniriza awakawa no ya wano wakawa mwe enokaya mwe so mubere bulungi mutule tugabane ekigambo ky'omulangi ate kyemmanyi olukungana nga luno okubeera awamu bwe tuti buli omu ajja kuba nga kifuna mu nnyo mwebale nnyo mwebale ddala. Abaheereza bakuru ba keji abatuhire kubaha izobeeri kuri batariho kuri tutariho foma chamani wa Bafabi akachiko ka Bafabi akakuru akaruhati abaheereza mwena mu bitinisa byanyu abana babarangi mwena okumwija abagenyi abatumirwa kwijaha na uraharo owegomborra ya rukungiri n'abeembezi ba gavumenti mwena abakurembirwe ofiisi ogo mwena n'abaramutso mwizina ry'omulangi amazina ni banyita Rugera Kamugisha Faustin ndiyo muhereza mazire emyaka anana gumwe ntambirwe nino rurembo Kampala mucweka kiba kweta Buziga nino mucyaro omwe n'abana mukaga ebyo ni njira nebyo kungambaho ebyo ni bimara konka kikuru kyebyo byona nisimo murangi habo kumpa magara omwaka gwa kinana omukwezi ku ikumi na kumwe nkabugana ekyane etiro butagamba kuheza emyezi ebiri obwo n'obujulizi bwange mudakiika emwe bakandoga naamara emyezi ebiri ntakugamba okuba nibabuuza batambirwa omwaka gwa kinana nanaza kuhandika kunkanijuka ngu nkatandikira handi nahenderera so ahankahija bwanyuma konka umwaka gwa kinana nibwo ntambirwa nkatambirwa mukaragi bukanga konka nabwe hone n'omurangi kebe bukanga kebe rukungiri kebe kotido amani g'omurangi nibwo gampikiraho gankorera ebyokutangaza so kuba nibeta aba kinana naenda kwimuka konka abantu mwe munyikirize omuringo gw'omutano utagarukira speech yange nyakire abo rurimi ruri orundi bavandimwe bacu baje bayobowe na Muhereza Kajonji n'umufasha wawe abavandimwe bacu baturutse mu rwa Gasabo cyangwa se mu Rwanda mu izina rya Bafabi tubahaye ikazi turabizi ko atari bwo bwa mbere mudusura icyorezo cya Covid kitaraza mwajyaga muzamu bwinshi ku buryo byaduteye no guhindura na stati yacu kugira ngo guverinoma yahanga yaratubazaga ngo ko mufite stati itarimo abanyamahanga kuki mwemerera abakaza aho mufite ibirori nk'ibi bituma duhindura dushyituyita Barangi Face Healers and Believers International ako kantu gashemba ka international
kasi njiragamu na amu kutirango mwenye muza mwisanga ugulera kose mwenye muza na mususu uraza mwisanga hani wanyu uletse nukaru kukuru kwa wafui uletse nukumulanji waha ya wako na ibitangaza aliko nani boga mizviteye kuko mwenye muza mwere karibiyango mwa niwa abazo wa mwenye mbuge muti alichibi na chile haku jari ni internasionali na kwa wabara tuzirikana tujie kumasomo, tujie mwaguru watu lakana kwa nimbala ganyishi tujia ukwala kazi kukwala kwe kukwala kusha kutu so mwahaikaze nungo tukomeza tukabuga indi mizina zo mtumva aliko tulakunye tumizemu tuwabgiri wikuru jaribirimu so leka suile mjena giraga wabandi mga bandi hanyi manamwe ni masosa naza kwa wabgiri wikuru jaribirimu kwa kwa sacha bafabi nishira hamwe ryashizweho rigendera ibintu bitatu oka nase senja ko ndivuga ruka kasuri bafabi ejagitiseho in brief living to shatu ekintu kyo kubanza omubwijwire bafabi ni barangi face healers and believers international nechi bi nachi kugita abahereza nabantu batambire bona omwihange na mahanga agani akoka international ni kamanyisa no wakurugahanda katwe kita ha nitumwachira amukuba government katwichiza mutubachiri akukuri mwake tigeze mwani mukaterero munga abali kufabira tukira echi konkezi ninge bitera nikeli aba Tanzania bakabija aba Kenya bija aba Germany bija aba Rwanda bija na handi konka bija batine ko busa orusego kubaleta akwa itwenge kibira kitu kikandi ketwa ubaha ubahos Uganda Barangihira Association mbere cyabira kango ne cyabanya Uganda so bari kubabe ni bija twija twa habumwamu kutwa twa twire report yito mu government omwe abakundwa orukunda ongo nimwizuka government yirowe yatsindikire honorable haja Janati Mukwaya honorable Hajat Janati Mukwaya akija so kutwa je mu ofisi ya bantu kugira ngo konka association ikekorera omugomborere mwe ikekorera mu kagumwe ikekorera ahantu hace imwe abakorera mu district zikurenga 2324 mwe yeta muta an association so niwe batushira magezi gukora NGO hati twakorera NGO ya Bafabi ejo yabarangi face healers barangi face healers amakuru gacho ne nenyikiriza nechibina cyayombikirwa nyikiriza yabarangi face no kwikiriza abari kwikiririzo mu mani gabarangi ngo gabakorere byo kutangazya gabatambire ndwara gabamarire bizubu byone bibine nibo bakuzire kibine cyo so bagira ngo tabahereza bonka tabatangi bonka konga nabo tutambirwa bona bashomere kwe gitabazire babo bakakora kibina cyo so twabaza kukikora kirya cyito mu Uganda konga kubashangire nikirete nabahere ninyijuka omukuru wabo kuyabira haka arabantu 800 barugire Rwanda izobere hatu kutwagira ku Rwanda haja tukonga shimwe kama hatizire mu kigita district za Uganda aba banda urugire Rwanda barugire Tanzania bo ni mwije kubahandura mugende mugaruka mu bihandiko byanyu mugire ko mwabihindura byakomodating na bari abakuru gahandi ako kakaga rya magizi mabinyi muno niko twakozire hati cyatubasa kuba twayikayikikiri so okutaki bineki kubanza omukuru ogwo oshitami hari babanjira Mr. Mugisha Enoch owatandikise kibineki unagarukiro mu bigere ebigenderwa ekyo kubanza kikaki yo okugezaho kugita kwegita kugira ngo tutunge amani unity is strength twagira ngo tukaturubingi batine mugasho uwama sindakata kumanywa ntungamu uwa Kampala kata kumanya uwa mitiana district emri hii uwa mkona kata kumanywa wana kaseki so twagira ngo twa techi bina ekira tugite twena abantu kuba kwegita geteri ni ngo gatigufu so ekigenderwa cyo kubanza tukandi twenda mani ekyakabiri tukandi tukatagirirwa ebina bindi bikani bitakutuhira kabitakutwikiriza kugamba bakutweta abafumu
baktu zunga baktu yenda imvura ko baktwete bakwenda kutwete twagira kutwa kugirira karimwe tukije hamwe tukakora ekibina ekibina echo kwa kugira waenda kukiri wataigunika kukikatagirira nikiza kwimuka kizo mu government shame government tutuha orusago kora twenga tutaryansi yo mu kwazo mtu wenu kandi ko cyabire nimivuka kandi tukoransi ya Uganda Herbalists and Agriculture Association echa haji tutakome abandi bakaba bagire wa Uganda dagara ryayo echa bire cha iguru yije mu mafina hata rimwe nebindi bona umuntu akana najema yashanga kugira ngo atunga kapapura ko kumwikiriza kora konka oshanga epo probi bakwa nibyo bimwe nabyo bine sasi nibyo bimwe nabakoze njoka na mahembe nibyo bimwe nababeni bakoze bindi bitutakoze twagira ngo emiziro yitu niyo nibyo epo probi bakutwa abakwa bari ya NCC niyo babeni batuha ipapura twije twashita mahamwe twagira ngo ah katu testinge okwegita kwitu twandika first constitution ninga cyane ko cyo kubanza kikoreka ibigenderwa byitu twara karabwa rutakome tutakagenzera abo kuba tukatwe certificate za rutakomeze yatsigire muzehe umugenzi mukama muhecu mu rucurungi mukama wekeje akamuhire ebihandikwa ati umuhereza wena uratayizo rurembo umukwaseki eke kipopule ngarayisisi konga kutwagira kushanga twashanga epo previo bikabinwe abemandwa abenjoka bakosinzo kabokose biki byona twashanga tutakugwayo tutashemere kubaho niko kuzuwa rutakome tukagenda tujya abantu batanu twazwara utakome twamugira ngo we bare kuyamba muzehe no kutuyamba itwa bivuku abana nabivuku konka kandi constitution yiteje tekwatana neyanyu so twantukushaba ngo tuyikirize otero mukono tuzo mu government aho kuba niwe nureba ekineki omuntu akubasa kuri ICC ndaninga kwa omuntu rusakana atakumanya bya kukora so mushije yikiriza yatorusa itwe twazo mu government government yatwikiriza ebiri 16 byo kwa 8 10 rwenda 8 na mushanzu zikazi shamukaga gajene na muzee noko twazo mu office kuriya batereke papura kitu twija abanyarwanda byo bituruzima gatozi bagira ngo hati tumushemera gukorera hansi yo muntu wenu ebyanyu mu byorekire tibikugwa mu ba Uganda ndagara ryayo abakoze sa esasine bindi tibikugwa mu bahabarists abakose mbibazi yeshaka imwe hati umwe twabatongora mu kore byanyu izo kuruka 8 na 9 na mushanzu ebiro 16 byo kwezi kwa 8 shemera kuba nitukora twetongwire tutine tukatagirira wena so omubugufu amana ago gakatuyamba munongo hata kindi kubashamba Nafta fisausha orusaru bakyi government katwikiriza ngo tukore konka abamwe tubakabyetegereza abahereza bariya nkakagira abana abahereza ikidara cyanyu nkeke nani yenda kubasha nitwe mitwe abana epu mite habura mpu mingezi yani shemerire kuboreka ngo HP na tukakitunga obugabe bakabutuha tukozese abana aba nabatakizira wasikwije Echo kubanza ati na record zizi nenga empapres twine bitawu twine record zizo reka ngo abahereza binde bihandiko timukikani 10 arigani murelmo operating ende ngo zitine chistine bihandiko abine za race zizi zero hati mwimutye mikono tule munsasire tu ninyenda kuhende orukumanya ngo ine races aine kipapura chirikare tininga chichi chiho omwe babiri bashatu bana batanu mukaga mushanga munana yanyu nemu mwenda 10 abantu abaherezi 10 habaherezi abutu ina aba kurenga bitanu mu hande hati nimutekateka ngo binanga cenda nibakora ki nimoperatinge ndemo muri yo mu ndemo nimukora konka government kero kwa manje ifa ro wa feri wo mutu ya feri mu rurembo
yanteresi mkuna jire kuleba kipopulati na shanga kairoka kutunga resisi nkumi hiviri ni ina hatu tukiamu nkumi hiviri habili na hiviri miaka kumina munani yesu na masoku wano otamba umulangita kuja kwangu kwa mkano mkozi sakuri hatu kama mentu kwa la kugweho eka shanga nukole mintu ili gare nyinga nukola otariyo mateka bako koma oteta mweleza simu leka kumutega nisereka no kumutega nisanayi hakuwa nukua watuiremu kukuma nojiro otu nojiro otu nitu marijira chumura njika ya chile haka tuhamani haka kore haka kuhomu sego kutambira bantu hatu tambira bantu wangayu ya kebe yoto abantu nivingana chivo tambi hatu ino ina kungambira ngu woka uwezo kutunga hechi poprachu kuhichi lisa kukora mkukosu mbiru kukora so tuete robu mfuwa na angotuwa rugaha tulondizo mwena tuweti hangarioni tuweta ni umutu kwa kuzo mulutera ni kumu kuzo mulutera ni zazama kanisa gaji zazama kerezi ya zahani ujena nintana ulimu utajene nintana ye tulondizo wa mwijetu peshu uzume hawa kwa wichitu kwa nati mkimini mchenda mate ni mwena government tuwe hora nisisi ya kishiri okwezu kwa munana ni tuwani tukaruka hasigire mye zenge tebili wakaba tuire mya ketano ni huo mkwezu kwa munana mwako hati mtutuwara wechi niza kwa njura yechi na majenzi wa njaba kachiko ni kandura yechi sasa ya ni barabura omyeze je vile sikiri oruku menangotai na ichi handiku achitunga hukuwa ava tunjirebe handiko ni wotu la handike tukatuwaru mgabu meni otaka chitunji tuku muhani hati unogo wa ujiremu hati mtumanya chuka ngochirumu okangapure nyu inga so itwe ava tunjirebe sinsezo ava zile zirikane Secretary General, otuyambe, okole enrollment wa tungi. Hati ni watu la jenina wa government, babae mpapura zaba. Aba sikiri ya lichwani tumaisa mwe hiremu. Echo kanki deruchiza. Echa ya kabili, haba na wawa ranji. Ni mpura, mchiriyo. Hati, evi ntumisha tebita evi ambo mundu. Echo kubanza, mkundo mulanji wakundo mulanji na kukunda wa mkwore na wena achizao tuleka kujari mulanji o mulanji na ranzia huo na naika huo nilisho jeni hikari tuleka kujari lomu ndembo tuleka kukwore kwa mulanji mulitu mkunda hamunwa evi kwa wa abarifungu wa jirangu actions speak louder than words tuleka kumuga ambaho kwanka tutaku mkwari hati omundembo zitu kurugamu zoni tino wajirangu watambiriwe masindi mutaratambiru tino kujirangu watambiriwe ntunga mutaratambiru hona numura anji kwanka ekipu tumiwani satuele ekipu tuletera ku no kundo mura anji ahoni hona yu watambiriwe hona oka mkunda o iranse mtima kwako echakabili ama teka ni gumbazi awari kuyana mateka mwira wachesha nubu oragagambe hota nubu oragagambe kuna kundumu ranji otine viko kwa virunji evi kutambu leo mateka gea kishiri netuja kwa nitukwala cha waenda mateka lohenda umbazi guwawu lo kuchingira yu toku uja kutunga so tuleka ku kule makutunga umuhanda kwa mwazi kukurabamu then tukatani kakujira umuranja mkori ireche umuranja hati nyonyi simachi noku wachina magara nemba wazi awakuwa wata kumukunda toku wasa kumukwane awazumu na wani wajirango the doing the being is much better than the doing echo yalu kukwara ochikoze sekwe chori wata kumukunda noja kutani chilekai kumukwane so banzote mekaniso mtima guawe okurata mateka then agogo onkomula angiri umagara gawe niwara kugambira tora koreji, jiroti hata nizome nijua kusima umurangi kwa mkaku nijua kusima umu nitashemereno kujuza mjenzi wangu wangu wa mulete nijua kusima ni walu kumanya chiba akoribi ni walu kumanya ayiba kuhichizi emiaka nebisimu so, chiluga hansi yomu tima guawe okundo umurangi, omwebaze ani manyamu kumwebaze oko no kumusima no wano niko kubiare chintu nyencha karichora sharule hato mula njikwa kumukunda okamwela kwa mtuma murunji
na nyencha kano njaku ijana kwa noko shi nyencha kano wagaruka na kuonjeri. Lastly, nani yada kuwasha bandu kusima ama heri za BKG mwabara kutani chisao this new move eriku ichirizaba na kuhikana awa kuwa mkuhikano awa ntunitwega awa ntunitwega binji omurangi na ashemeruwa kutuku watu ya rundi inetulia tuina mitima mirunji tuina kushamirani eshara zawa bantu bwone na warujirewa na warujire elitweka bindi vyone ezo zona zinechi zira asigezi kwa zira omuremba kani ni itwe abaku wabarurumu abaku wabizira kutuku jena kutuisha bantu wa mutateka teka mutuisha uija wena ajire echirubi rwaninga echiteka teko echo rukwenda kugira ngo echi uija nacho osimi no murangi ebi akorire konka omoreke necho cyo kuteka teka ngo taka kori abase kukorera nacho omumani geshara ziriya herizo abwo bo bashumira bategerize ebaba sino mubazi gwamani yabo enacho kwenda kwete isi yete isi omuchaka kutaka tani chile kwaza kutandika mareka azo kwata ho chile chare mire achikorele chwe na chuchi ochito mureko tisa kwa onkaka tukari kwenye nausha nikawa sako le mesebi ya awemi yake yeto ono okanga okete isa okanga okaruga ho oremera ho hatu aho kuma kuremera ho no mareka kuma kuta ho sorex nebya waka mkuma aho kwa kuyeleze mkono kajiroti echintu na achile kwa mareka na achivare kule nabo ni wama wakutareme chumuzi wakajira mkari obu wale kura ni tuweka tulekuli so kuru munta ajire agenda hii tuweka kuzaa hesha zika agenda zika huwa tukagagia tukataa mwebari maheleza kwa tirirao 2 months is not a long period of time awantu vijisha kuku vizile tukumetu tuijia kandi kuru muntu aijia ina agenda oza kurugoma wano kumanyuti na azo mruremo rukuru ni tukweta hati aronye kukubani ngambira bantu awa katuichi kuwa kuwa ni wazakura magaromu bakatemenyo nyine bakatamuza millions bakaza kuri niko kureba umuntu ari kuruga uwawe mu district ya rugo ndinga ba Rwanda bakija eje niyo Roma yitu cyara Roma yabarangiye ndizo erija kwija ku nkata y'itwinene iki eriya wani uhera otagira ngo arahandi hora bitwaye aha ndo ndende mu zona zikomoka so kwa kubizira niyo na bigambe ebyo kwetisa byetisa bihoyo nabandi nabandi so bene watu bavandimwe mvuze ku bintu nka bitatu ikintu cya mbere nabwiraga bavandimwe babahereza babwiraga ko ari twe maso burya amaso y'inka n'umushumba nayo umushumba iyo umushumba re arebye hirye nka zirone uko twahawe inkoni y'umushumba yo gushumba abantu yo kubayobora iyo tugize dutya nabo baradukurikira dukwiye kuba icyo kureberaho kiza nk'abahereza tugakora ibyo umurangi ashaka abana mutubye mu ndembo zacu bakadukurikiza mareka akaba akabakorera ibitangaza noneho twe nk'abahereza akaba ariko tubibembere tubikora noneho abahe cyo kureberaho ki ibyangombwa usanga hari umuntu ushobora kumara imyaka 10 yarabonye icyangombwa twakibonye turushye twandika za sitati tujya muri leta badusabiri ariko ugasanga umuntu ntagiye agaciro wamubwira uti ngwino tuguhe icyangombwa cyo wicarana iwawe ejo nibaza baje kugusenyera uzakerekane babone kuri mu buryo akagihisha hirya hari umuntu yaba yapfuye akaba ari kwa telefoni ati nyamureka ari muntu abari wajya kumutabara wari mu gitabo ugasanga amaze imyaka 18 nta cyangombwa gifite ubwo se niba badashaka gushaka ibyangombwa bavura buri munsi abana babazanira agahembo ka buri munsi akagakubakoraho ngo abone ibyangombwa abatatariye umurangi abati ati n'umurangi ndabasaba mwabahereza mwe mureka kuvuna umurangi niba mushaka ko abakorera namwe n'umukore nta bavuna aragusaba icyangombwa cy'akantu gake nkanga muri 2010 kugeza 2022 ntabwo turahinduraho ibyangombwa byacu ibeyi ni ibintu byose byaruriye no guca impapuro birurira na transport yaruriye ariko twe amafaranga twabakaga muri 2010 n'ubu niyo tubaka uyu munsi bimenyesha ko tudakurikiye amagoba na gake icyo dukurikiye ni ukugira ngo buri muntu abone icyangombwa yidagadure imbere y'umurangi akore abana baza mu ndembo uwashaka guhabwa akangombwa k'inzira bakamuhe kashize hari bamukubitireho n'abajya ururembo rwa runaka be kuvuga ngo ajya mu bikorwa bidatunganye
ibyo byose abana niba byitabira kandi twarabivunikiye tukabibona nk'agaciro. So nibyo nabwiraga. Ikindi cya kabiri nasabaga abana b'abarangi kugira ngo bakunde umurangi. Urabizi iyo umuntu adakunda ikintu ntabwo ugishyiramo imbaraga zawe n'ugishyiramo umutima wawe n'ugira uti. Rero nabasabye ngo bakunde umurangi nababone kudukunda kuko yadukunze na mbere, ariko iyo abonye twirebera hirya tubifatije nk'abatabyitaho ntabwo nazadukorera n'imbaraga ze zose. Iyo umwitangiye arushaho kukwitangira, iyo umwihaye ukamwereka ko wowe washizeyo aho ntatangira nawe akakwereka imbaraga zaho zitangira naho zigarukira. So nabwiraga abana ngo bitangire umurangi bamukorere bihane, kandi niba baje ahangaha bajye baza babizi ko iyi nabigeranyije na Roma n'abagatulika bajyaho za Roma iriya kuramagara mu Kinyarwanda twafite. Abajya i Roma, abisilamu bajya Maka n'ahandi, imyanya mikuru mbese muri ayo madini, natwe mu kwemera kwacu k'umurangi, umurangi akomoka Ababongereza, Abajamanya, aba Canada, ubasanga twabina ahangaha dukwiye kuza. Abirwandura yuko muza mu bwinshi mukanatuta, mwe mwarabyumvise mwaranabimenye. Imana ibahe umugisha n'amareka abongere n'imigisha byose. Mushoje mbasaba kugira ngo twese twitangire umurangi kuko nawe twitangiye, nitumukorera azarushaho kuko ntabwo azaduhata. Nitwe dukwiye kumupfukamira tukamwinginga tukamwereka yuko nta wundi twegamiye ariwe. Ibikomeye n'ibyoroshye tukabishyira imbere ye akabitunganya kuko ari ufite imbaraga zabitunganya. Imana ibongere umugisha. Nshoje mbasabira ngira ngo iba namwe bari bubase hari ibintu twabasezeranyije. Nari ngiye ntagize icyo mbivugaho, I'm very sorry. Twari twabasezeranyije kubera twatubaraganise abo kuba hariho imikoro iy'abedini bayangira kutukorera kutubera ntiferwa abantu bitu twena nitwombikiye hangere umurigo gumwe ni ngo gundi twena nitukuratirira amateka gari hanga nkuko yagaciye aha ebi tuzira ubushuma, tuzira ubushamba, tuzira byona reverandi koko kubimanya konka tuferwa mu nda tukija kubeti bagenzi babo bagira ngo umukafe mukakingire murugamurugamurugam benda ngo mutu tugere tumwirike kure tumutsindika akoreke ubu turugamarwa ubu twabere turugamarwa ubu twabere turuga bushamba ubu twabere turuga kibiyona katwabere tukuratira amate kagarahanga katutwabere tumanya ngo nitutujye abarokore bo muri ngo gundi ubu mwanga kutuzikira ubu mwanga kutukingirira abana ubu mwanga kutushabire shara nunyikeji washabira aha mwana umwenda tuzihe. So tukaraganisa abantu bitu tuheruka kubavuga na covid etaka tuzigire kugumizamo kupuraninga kutwabe tupuraningire twagambira abantu ngo twaza gushitama nk'akakiko ka board twete n'abayi b'amagezi bona umwihangeri barumwe embaju n'embaju bije tushitame hamwe turebe ya mwangire kubitukorera icyo dushaka gavumenti yacu iba rusaba gukora biriya bindi n'erutuye turonde abantu tubatendeke tubatware kuri aba batendeke deni bije batukorere ebimugwa mwangira ukora ko gacarenge zitwashangiremo nk'ibi icyo kubanza cyacyo mu Uganda abaye batwara mukono sekerisi deni batwara yandi bugemu abisilamu batwara biraru n'ahandi bakuza kubatendekerana nani hati itwe twagizire ngo hati katuri multi we are interdenomination hati wabuza madina agariya nikigana na madina agariya mu Uganda abo kuba kizimu kuki kuba ni kijo mu kayo muntu tikinoke nga kubuza egine yo musilamu ninga niyo mu katoliki kitahamu yaba ni hembe litahamu shishe bya shishe. So itwe tukasharaho korera hamwe nka madini gona tusosora mu madini na hakuna ninye yanjura n'abagambire bindi tira abagambire dini ya abo kuba tiyo kuri munongo ekikuru edini jine ninza yoshaba konka ebare ngo kora umurangi kije akora yari ukore.
so ni kuno mranje abo kuba kampa magara relationship yanje nawe namagara ke yampi so ti waye na ngutari no mranje ni bana atana na china magara gani kandi ti kuja kukikota so omwenda kugira ngo abana bitu ati kuriza abana niwe na kushwerwa abandi niwe ni bazako kushwera nini mbani nyenda kwetu ije umugi so turiye bantu mwa bahereza abarya titurabi huna mireho titurashitamire turiye mtutese naka chiko kitu wakati tusikiza kantu kache tulinga nusha tubiakana tunache kuhende shaa yona ntuja kuwa nituwa gambira edulijiro mtutesa kitu wakwa mikoro tulajie korele ntuja kuwa nituwa rangiri la kwa wakati tulie mtukore chiku wa sikachona kudirangu wakata gilungo kukugi edhiyo shongoro ya tirwe jiruho mingwa mnuhulira haneli nibiliyo vinji so mutajirangu tukabirugao chilio ntujezao kwa wakati tu kwenda kwa mistake nye nchakare okashanga hajire chindi cha ruga mtukio nituwebuzari yogunori so akantako na naka ruga honta ntakawagambire kani ni manyabande ama heri za mwani mutura ni mwebuza kia hikahi tulituta so mtuwe hanganile tulue mtutesa kakachiku babandi mwe akoko nalinishe mbezeo na wabira gabani hanga hatu wajize makawazo awa nutuwa aba madini bakanga bamwe kubazikira si burumwe wese bamuhamagara ngo aze abafashe gushingura umuntu wabo batereka da byaje ni imbango zayo mujyane mu nani mizimu yayo kandi ibyo si byo dusenye twayivuyemo noneho dusaba turabwira ngo nabwira ngo umugabo ni urapa ari umunyedini mubwiye nti twasanze ari mukomeza kwanga dukwiye kureba leta ikatwemerera noneho yatwemerera tukumvikane nabo muri mwe bazajya babidukorera ahubwo rero ingora ni kirimo gake nuko dufite amadini menshi urumva yuko umugatulika atazahamba umusilamu urumva ko umusilamu atazajya guhamba umuprotestanti so turagira ngo tukinoze neza turacyagitekatekaho kugira ngo nikijya gukorwa kizakorwe hatarimo uryamiwe n'undi so nabihanganishaga ngo babihanganye turimo turabitegura ariko igihe cyabyo nikigera tuzabibagezaho bimaze kuzuzwa neza murakoze cyane biro chairman wetu uchaeluka chikawe chirichironji wa mpera kazi na rakatura msiahu na angwaru hona time iya wina akurana iya umu ina yaka ekemi rana wika tuho biramu deni tukako msiahu rekatuwa chile uwa chairman uwe hezu ya jie mbire nje tolo shantai jile uwa mjito tamuheza ajile chato ugeira Wabari mnonga Nye wa mazina Nwanyeta eno kamuchisha Nye mugaru hindi Kego mbora Kando wana district Ni ito ya Mbara Mbara north Mwanya simwe Eka yawe Kanda wa heliza wakuru Chairman wa Bafabi na kachiko kawe umushomesa mukuru w'idini utwa tungeri izoba na ngo yisure nitwe abagenyi bita ba Rwanda n'abagenyi abandi abahereza n'abana barangi basapija umwanya wogo inde wa haruguru yaba n'abagwire abosere baryaha kandi warume kishogo yongera kusima ruhanga kandi ho na sibe ba marika kureba ngo izobe ga basakishira kituhire kitari cyo buri cya burijo konka ningira ba marika bintu ko bakerebere kwineke kubora mu haba hite ka tekeji inamatsiko ngo no murundo rwa kabiri kandi mu rundo rwa bandize Yewe ki ndaba sibija awe shonga stars mwena zimu. Okuchera kwa anje, yoku rwara mwuriro kwa anje, kawuma zeri miyaki kumi na munana, kwa ntuwa jini miyaki itano, tibaranye rubiri. Kwa miyaki kumi na munana ejo, kwa magaraga anje gona kanga yuku rugumba umusomu. Kandhona, na
nagaruka nenda kuremwa no kushoma abwenshongejo konka nabigendera muntio amarwaro nkagetorora ndukshasha ondirugona umunda amaguru umugongo namisho nokagahumire konka bija gagirufteka nkaisha nakirro umwako kwa chenana wanyuma yo kwetorora kandi abazire banje bayihira amasuko beito witukura kuzoma rwarage kishungu ekikwatira n'abafumu tataka atari kukikunda kandi ekikwatira n'uburangi nabyo kandi atari kubyetegereza beitona abo kushanga akaruho okushasha n'okuvuganavugana n'abandi bantu abantu n'abakushasha nkanyi bakaba babigamba konka endwara egi kuyakwenda ekaba endwara erukirira omu bintu ebikira kusho konka ndukwenda kutwarwa aheeru kuza kuragururwayo beitu kija kyabaho omurangi yatukira omurinye kandi yandeeta omukomu omuntu owabire atari kurya kabasiibira nanyekiro nokukosa ekikopo kimwe kyamate obundi kindema kandi n'obwire bw'enyima ntakahikiraha kugira ngu habeho kwijaha nkaba nsiiba omu nju n'obundi omuntu ku arikuba arwire ari omuka abandi bimuka bamubuuza ngu oriire ota nyowe ekyokumubuuza ngu oriire ota kikaba kitakiriho owabire ayimuka akaba akwata ogwe aza omu mirimo ye shana owabire areete ekikopo ky'amate ekyo niwe yabire abaasa kumanya oku ndiire beitu mukama agira ebye kandi bagira ngu endwara ku erikwija ejana ebyayo tindafiire omu bwire obwe okusya obu naarugireho nkatunga iraka ryabase kundeeta omukomu endwara emyaka 18 nkagikirira omu biro bishatu ninsima bamariire ebiro bishatu ebyo omurangi akanyatukiramu yaranga kandi endwara yakwata akakiro omutima murungi ogu naagizire n'abazire bangye babiri batarikumanya omurangi n'enki boona bakakiikiriza kandi bakitiina nangwa n'omwanya ogu naabiire nzaariirwemu kiine omwabe naamanya ngu omurangi naabaasa kutaama n'abandi bakunda kubeiha ebikwatirira n'okuza omu madiini nkahati okundi kubireeba abarikutwaza nk'eitu hehi hakaba hatari okushaba nk'okwe okurikutambira abantu kikatangaza abantu bingi kaija naatunga gurupu yabaahure n'ababuurizi baija omuka owaitu baija kubuuza ngu weeza okizirota eki niibanja rukuru omuriimu mwena n'abakiri aha mukyeka ahakuba omurangi bingi nibamusherekyera bakwenda bakimanye wokiriire omu barangi gwizire niyayo medical form zoona ezinaabiri nyine z'emyaka nyamwingi nana ebaraho yaabiire eyindikuza kugendera okuza aheeru omu bwire obwe kunaabibahiire kunaabibashoboriire baagira ngu bandikeho ebyanje nibimanya oruhanga kandi aho omwahure omwe akagira ati abahingi b'oburo noogenda ehinga oburo himuka mu mwata hazamu enkyenzi konka omuntu arikwija naayombera oburo obwe takabaasa kushorora enkyenzi n'oburo n'omwata kukyamubasikira ahobwe naayombera omwata haza enkyenzi azarugaho obwire bw'okugira ngu n'okugyesha oburo obwe nibagyesha oburo enkyenzi basiga omu musiri akagira ati mbwenu oruhanga niwe arikumanya eby'omusigazi ogu by then kantari nk'okunda ati ati mumuryeho kandi aguma ayije ashome akorwe n'emigenzo y'ekanisa akuba ebyanjye bikamurenga so n'oni kugira nti bamuwe muri imwe
hakuba hakiye nakusherekerera inshonga nk'ejo kuzimazuma kugeri izoba kirere kirampenze nobundi ufitere ngo bana munagitire ntine wateganise ahakuba kandi umumanye ikindi ndi ku kigambo ndanakerekere kandi tuhari mu kishoko nsime abahereza bitu abo mwa nyoko ahakuba imyaka yira muzekero tukaba tujya tukonka tukaba tubugamba wana muzehe hino ukikora kuba kugaho bahitumwe tukahagararaga konka okuzara nkurungi mwemeza imwe ni nsima webari bicerize ebyiro kaba bituma ikigero cya sho ukahita muki kandi bantu umwe mwenu omucweza nakorebi abareberoho omuhereza akazi wekeji mama nayiga nebyabire nakora bantu mwe tebitana nebya kereni omuhereza witu omukyara simu ebyarukora omukono muterekuga nahati mesegi eyi turikuba nitugamba n'akanwa kaitu nitugamba aha murangi turikwegyesa hatiwe nooreeba akitiire n'ahare kiri omu byeshongoro aho yakira naho yatandikire kwa yegi omurimo gwekozere nimusiima gwe bari munonga mwaza kukimutariza ebyeshongoro ebi batrainingira ab'eshongoza aba byona harimu enjuma kandi biri aha musingi gw'oburangi tokukirana n'orikuba ori ahandaawe waaba noohurikiriza gye noohurira ngu harimu igufa nahabw'ekyo ogwo n'omwuga muhango ninkusiimira n'abaana baatrainingire nabo nimbasiima ab'omurimo gw'omukozere mbase kwetoroora ensi egi murikuburira engeri y'omurangi omu muringo nk'ogu ninsiima akakiiko abafabi abamwe nibeebuuza bekiki nangwa kikabanza kuteganisaho bamwe ba staafu nashi ba komite members abo nabiri nyine ndikugira nti nyewe ninyenda mpumure nibakigira ngu omuzini murungi n'obwakuba ari mu rubuga nazina ashemire kumanya obunaku bwashemire kuba narigeraho nkahi omu rubuga ahakuba noobaasa kushanga washisha niba wabire wakozere ebirungi so amagezi agu naabire ndikukoresa nashi agu naakoreise okutandika ekibiina eki kugira ngu gakaba gahwiremu konka hariho abahereza abasi barikwija abaana b'abarangi kandi abarimu enjuma so ntuba nitwenda ngu hagire ekihango nabo ekibabasa kukora okwija kuhereza omurangi kunarugire aha kakiiko ako boona mukaija naatoranwa nyowe nan' omukyara kyemaani mukyara rugera n'omuhereza mukuru bukyereme owatahize omuhereza akagaari twaba abantu bashatu nitwe turikuteera tooki omu baana b'abarangi boona abahereza boona n'abari aha kakiiko naahurira sentebe nooshaba ngu niyo kuzakuza omu bigyere haza hari akakiiko ako nikarikushijuma kakaronda atarikukora na profeshoni kureeba noohashemerire kwebemera harimu guidance byagira ngu omukyara we haine ebyamuremiise so hariho omukyara tayebwa mweneka yemerote niwe yagira omumwanya gwe n'omwana kuzaari omukeke so itwe nitwe turikuronda nibahya bashemere kuteerera oburuuru tukeza kubatoorana twija tubabareetera mwena twaba twisire orukiiko rwaboona ubona kuronda muno hashemerwa nani amazina gutwa turonda
bito muri gecho ntabantu ntwenda muturonde abantu batakwija kubateza sobo abantu barukwija kora mu rumugo burangi byine bitokoze nuko kibase no murangi kuza munakora imirimo ye bekitonjo na mzindaro rwawo nabwo kuremera so ece kintu nko twakitwaze mbwenu kangarike ashunge betise narishi ya 320 numureba no bakuba eri ekanisa na rekereziya na shumuzikiti harok shoma kwa buri sande rwa gatano ndarwa mukaga nagani mazo uko edini buriye mu gukora netwaza konka bakashanga hine cyo kuburamo ebatane baburura ku rwe nyima niba bakuburura na ine sandeji nere kwisha konka kwekweza hagire cyaburamo kurwaramu barondo buryo kuba kwasa tereza mwe no tereza kwitu nkabana abarangi nkabe dino ko kufuta honga urwaka urwaka shatu bazifite muterane urwaka tano manyabaze ya ahiramizo bagatwa baze no kwiroba twire nibaze yo cyatebe no kwenda kwegarara Rusia ayi waba washiko ubundo shobire ushobize uri imbagirirwe kandi ushangiye uko zayi wayitera nabandi ugaruka ngo kumurizwa rugarwa aline yeyine mwenu twaba twizeraho mbwire ngo arehe bintu bicime kuba ntumanya utwasharura aha twashika kugira icyo twatahe nacyo ukwijaha no kwenda ngo tubase kwegarara Rusia tubase kugira intekatekansia turukiterero muri gicyo icyo twasere ntumanya kugira ngo hari ikintu cyiza ikiri kwisha gambo y'izoba na gandi mazoba mwaba mweserwe ikiri kutana n'ibyo bituhireho mwe ni yenda kubashaba umuntu atakatera umuhando kapita mu sente zawe ubundo kije ukasibe njara hazo kagenda ngarunsha utabasa kushemerwa ukeshongora kwawe kweshongora kuko baba ryo mu rubugaha shemerwa bwo kureba ngo tuyija umukingure kabaraga hera baraga Rwanda konka mu herwa byona ugende to ukine cyo ino mutama gwawe narshi echi watorana no murang tuine bizu tuine bigeze hazo murangira ati geza bwo kwenda ngo tugiro ukubaba kugu umuruburangi kandi waza kuba mu kugu umuruburangi note ko kuba ine byo tomire ibyo bigeze hase bibigeze uko kweza kubisingura uja ubu msinguzi kandi ushanga ubwo umwaka gwaho haza aho kundi ni wasi imyaka nke itwa se atagombara umuntu naje kuhuza atwonke imu mukakorosa kakodyo ki kurebuka ngo mukarwo imyaka y'inyuma no kusiya hati mu kiruho muri yaranye ya burayi haze cyangwa taro mbazo bona twine special coaching eitu atungire erufutana neje yanyu narabamwe imwe atungire konka umurangi natunze ibintu bike muno yange cyarwanga ukunde cyarukubona yange kibi ukunde cyuru ibiragirwa barangi bitegeka byo turukutirinda kandi byo kusya ahabwire uko aho kushangira umuntu kananka najya tukansime akaba umurange inahangire aho yamsia nabo cye nimbashaba imwe mwenka buri muntu wena uwagira amukeka katangirwa indwara zikakwatwa zarigamo abarogo bakarigamo umurange nabakingira imanro tuzake bakwata imzumu teke bakwata kunkechizwe cyeruho yekindebere hato burogo bukuru bwine ito tuwe kani turkweroka mechere tuwa chini ni tuwa rize yitu kumu ya numera yiku nero echikuwa kiline echina agamba ngu ito tuwe nkatu kachere mando tuwa chere mzumu tuwa chere uroko kani numera njina tukambira ngu achi njirenga vo naka gabo echikuwa kataru chintu na chimumu yevyo echimirikuwa nchitahira
tuwa tuge alayini yomuraji. Munga kutuwa tara alayini yomuraji. Nuhana ajaranti, itoto yekatuwa ibirire, avinas, amagaragitu, amakagitu. Ako vinji, awabase kwa ho, ebisipopi tari vya mringu gumwe. Kande kukabaga ranaa mcheka, nashi, nahi wabawai kukariwa hawa ho, okwemerera. Nesho mizigo makagitu, kande sito kwente ngangu, tumanyengu, nizetengu mbazi, kando mbazi, nukure yuka mtuwa manya, omakagitu. Kutuletu ajiru mbaranji, ebiru kutahira wa anda mataru baranji, ito tepika kutahira. Nkawa roko roko wa rokoka. Ebzubu, eba kutunga, babi iniru mbazi, kukwe tisa, baka shaba, baka itera, mungu kutuwa itera naha, hato kashanga, hate bibiarga. Kunga taro kujira ngumu heleza nubu ya kubari yoha yoha. Nubu ya kushabiresha hali kushachi. Iwe nka otine buteko kwa ino mkayao. Otine buteko murembo kwa ngumu heleza. Eviru kukorwa ni mhendama teka gabara njini mhendama teka go heleza. Obusinje taro kujakuba. Na wicho nkawe ni mbeshe njeleza. Omundembo zanya wa heleza. Awa heleza kazi na wa shishabanyu. Mujeza uko itigerezenya mishirwe ndakubonera mugitangire hari takatahira umuntu yanyu nibyigeze biturugamba mu rwane muri buke ngo mwagira ngo ice kija kishemire kwa kisingura cyati kirwanze umushija hurikeza umukaza na gamba umukaza hurikeza umushija na mugambira cyo kare abo butegerezana habe ho okutwaza mpora haza ngo ejo ke yorubi nemere gangire nyina masiko umurangi kore ndayizuru mbenega Omuntongani, omukurwana, amarra, amarwa, obushambanyi. Mbwe nuhona kuruku wete uyeri nzirevyo. Ejo stane yaze kuije kafutahira. Deruko gakangu watahiru. Muzumu abadu na uhurangu wabatirama yembe. Nebi nike, nebani brabankai. Na wicho kawe ni mbashaba. Kwa batu izaraha umbwire nko. Manyangu ni wizire kushaka. Yabo ryo muhereza mukuru. Yabo bakutahisenye mu abasiyo. Naro ryo mwana abaraje. Omanyemu waza kuruga omuchano kutunga mbere ni ndeba TV abagire na mugongo kuramaka abamwe baryumba parano banyoma arwano bazina baryuno bakwatagana mu ringo kuba kwenda kandi abandi barukuye nibishingereza mukama abandi baryuno batahamizi bariko babuza ngo amiza ko harimo mbazi mwenu rohanga muri kiki mushere rahandi Yurahanga yaza kukuri chukushemeriri Nuwa mkuri chukushemeriri Ombe korwa, ombe gambo, mfuteka teka Yuwe nkanko mundu Ni yoru kujakureta rahanga ya kukura chumuhemu Na wajitu watu izra, kukuba achigamba Mtu watu izra roma yitu kura maga Kachivejo Kukubu ijaho, jirukua itebe kanisa Jirukua razi kugaruku mkaya hawe Kando maro kasha tukana Nyecha kariko razi garuku mwanyogu Obundo ije no hujuruzi. Narishi, oje, oinama garama runji, kani wuhisewa marika, ishtinisa. Omuranji, atukorele binji, abantu ahero kuna batangana. Konka, no hurungu ntiyaka kunagamu, atawa ranji nwa tamu, abaranji nwa runji, atukonka, tibinebe rajo. Kano shangugumu ntiyazo mkurokoka. Mwini vya kule mirumba chwezi, Omukuruko kaniyora basidi. Ahibu kuza kwa njira, oguwa za kuchiga ambatiu, ninchishan sanechi. Nibajira mgo kushwere bukumire. Mgo kushwere ando kushwere, tuka honga, burkira wa antanwa chikora, kana makagaro. Mgi waza mriyechu, iwa wene shenyu. Omuranji tahiru, ee, katu ichirisi. Binebira jirama tekanu gabu, ee, katu ichirisi. Mgo kahine nkabu, awa mazire miaka makumiana, na, Bobo bachi kuzere bata. Karuhaba ryo myaka 10 nabandi nabandi. Nabwejo. Kuri iki kugira ngo ibyo ukora ibine kapate nabaraje. Ondiro nagambira twitu kuri na gero mbaraje. Ona tinde gamba. Kora ho kora gahurire yaba ryo myeto. Ata nabona babirema. Ngabandi. Mureke tsara ibi za tugende no muramo kuguri ikintu twacoronzeje amagara ntuje gatunga. Ibintu tutunga na buri kimwe cyone. Icyo kushemba yo. Ito turi nk'aba ambassador babaranje.
kurga umunde mbozi tuachana tuata hata basi gireyo batana kakuriyeba betu wezana batamba kunga nukushaka kunga tuwa kwa mbazi utuzu wa nchechu kwa kuriyeba kandwi kwa amara kasha tukanuriji umwaka kwa hotebi ya kini kibachiru kunga hivi kwa wabiri turukora mkasha na inabari ya mtu wa sijiri hatu nujusha anga tuwajo msawaranji uhurabaja ngwitu na wazo wa simwe ngopana Vine moho na baranje ninge vinde ahowe batana kutia ngwitwe turi aba shabuse oba ni waje umusomuranje abwe ko rambi igi bakora umucyaro cyo cyo kwero byara nabo cyo nimba shaba herze tukaheza kutambirwa nashi tukatambirwa onka mu cyumanye turi aba rwire shaha birinina kandi uburwire bwitu tuburu bwo kutwita apana nibyo bigeze bindi kugamba turi kwezera kabikahama kamanya iki cyaje japtera na neka yawo ukacyo bwanditse mu buryo burundi icyakushobora ke buza abaherezo bawo nyina masiko ngogo rwa urugamba no rusingura no bo bubwire no busingura aha kubantwe imbizo kushaba no kwikisa buri mu cyora cyaza afite bekana nebyo kambe ndeze ukubukara ku njye mu mwanyogu na buryo mu kubasa kusharura bwizoberi ibi abareta uyo mwiteka tekaye yabase kwishyira ku rungi kandi byo nabi yabikoze ubuge nyiramasuku ngo emishyanzite kuyitunga mwe bari abaherezo bitostinga izoberi na nabo basubire kiteka teko icyo nabone be bari aho twabire tegerize urukiko rwitwa bafambi mwe nahe tutakize buri joko ko bana yenda kugwe senene abari kusumanya abahe biranga senene bikira bamaye ngwe senene ziri nzo kugera shi za kuhija mwe ntwantu rabye mwebi ntarabye mwebi Inamasuko, ikintu nkije kubonera kandi tugaruka tugira kwa Sharu. Mwe barunoko, bamari bagiye. Bonkita bankuru iyo nyarwara rya turumbanye. Yes, we bari na banyiri nyakira abantu abo haza ndukweteka tekera aha program ya Java Angels Voice kandi nabo bari kwishya bakwihira hihe. Kwa tuongera arho banywande bekeji batari bana babarangi kwa kwa barho bezwa hamwe mche mutubiremo eshote zuru rugo banywande bekeji batari bana babarangi bana babarangi ushobora guhaguruka namwe mugasoza abantu mche mutubiremo bari aha ebali kandi bitongera kwakira abantu mwena Aho Mr. Chairman ubu yanagamba haraka kiko karukora nako ranisha bamwe bere mutubiremo kandi cyaba cyita kwenda amateka ugamba amazina gahe tubamanye kiko ako kora na chairman agakiko bakora na chairman waba fabi batwara umuzinda ro byo mwagamba amazina je no mu rubugwa rukora ubu mayite giriza ba Angels Voice barukwije yange nababwiye banyita kugera Faustine Kamugisha nige mukuru w'intebe ya Bafabi nasime rogyazi nikora nka vice chairperson murungi kene asimu women direct youth and women direct Yes. Sirenda akabiri Kenneth Jinoe wa Hima General Secretary. Hope to see me. Remember you are fat board. Thanks. Barakoza Chandria. Hope Mochiza. Publicity and welfare. We are here. Arhondezo utaruaha ukaya baro kuakuita tata kumaga chana wana yanzura. Kandi arho echimene chukandika ukoro mtabo hasa arho wa kire ukaboni kachwa tani kireho
to mwesije aran imuto tubiremo gomshisha akatuhereza kimena kiki kutandika hasa akabyongeza gutereza mu amani deni kanda no butaboho ubundo na hate bucuruho ubwarave wayongire mu konka rwo msinge kandi ubusaba buryaho urukugenda na butunga kandi ko MC obuturya aho tsitamira inaba kwa baryaha abana babarangi nyine ka wikiji nimbashira umucyuki iki cyakateranaga amazina gaje nse kujya Emmanuel nyongere heli ya Dr. Kisanja chairman LC1 ngoko kumanyogo mwanyogo ryo gukwera ni manyangu ikinda kiwaga no kugurangira hindukira abukwa binji na mumanya imwarije yaho muninjira ko sabantu binji bo rembo kunkamba girango ko kureba ko kubona bona umanya ukori ikereze je mukasese no kuborike abukwa banyo mu rukuriba abantu wanjye akacerera ikiro kimwe bamara kumukebera bakasanga isiko zona zunzire batwiye behandika byo kuza India ngo kutwa muri esire twasashora miliyoni eshatu zo kutema bazi ngutwenti mubeza mukurunda miliyoni cumi na zinda ziramutwara India kuka kuyabiraza ku murongo bazakutana ngo kutwagira mu rurembo yaranga yakibirira ikiro kimwe kandi natakarwara Bwene chikumanyi sambu Abaruku barangwa bacyoze mu stande Abo bacyarahari Abacyoze mu kutamba Nabana babarangira imbasaba Gukora zo mu isabiro mu no kutamba Ugarice yo zo mu dini yawo Nako dingari bagana bambinga Biza nagera hetse mu nafirwa mu kamwana wanje Babaza kunchika chika na bajangu nyawe obonchika chika tinukunda Gumwen tu zaki rezi ya tukari. Kuba chiromuka ngu taka ngwebi utabugamba kani tabugamba wachi. Iwo faza koro tako enjiro kutai. Kani kora no yenda wiza kusaba gumaho sabi kongana nyinga beche luku jirachi. Echi jemeri izo. Gwen wa wa kwa soro mchwezo ukamure kura. Gumwen kwa asiga kufa. Kwa rahaba kapu iche duzo mjawa chwezi. Mukanyo kisanja ni kunda bacyeze je akwa wa bakunda je bakore cyo kwe ya izo mune kero ngaka hadi ni mpisaki yende kandi bese ndi kuba tikira kitwatu ngo ngwe je ndeseleza munonga wa kwanza mucyeze utamuri kura asigara ni bendezo imbaga nunji ni bendezo mukoro murunji umwanya simwe kandi dadu witu nukimanya nyona RDC aranye siratibiti we abakukirira wawe buryo ngo natere ngo twakutere ngo mabisi se kikwiya hungambira utukendeze saha konka abantu bareka batere ngo mako ni sero ya tinkare imire kizubwe cyenyu nako atuba kuteganisa mebyo bwo bari muterero mu ngaro amashi menshi cyane ku muyobozi w'iki gice twe dufite amahirwe menshi cyane kuko kureba nk'umuyobozi muri leta yemera ibi dukora ndibuka nge nagiye mu barangi 2009 ariko ibintu by'abarangi cyangwa se no ahantu twigaga hari abantu biganaga nabo harimo abantu baza barangi ariko ntaba yashobora kukwiyerekana menye ngo menye ko ariwe ariko ahangaha icyo nkundira aha n'ubuyobozi bwiza aha nta kibazo gihari ingoma zirakubitwa igihe cyose icyo ushatse cyose uragikora gashituba uri umwana w'abarangi nta kibazo cyamanye cyo turakigushimira abanyarwanda baviriya nta n'ikibazo bajye bagira hano kuko ubuyobozi bwawe hari ikintu bujya gushyiramo murakoze iterero mu ngaro ko MC aroho mu wakati ko wabasigira atake yanjire twaro muzindaro yanjire obusinge abana b'abarangi Omsinje abana babarangi
mwinamani na nyingine awokuwa umranja katambira nabataka kisire muhumure n'umuzakukira chapaso nero C1 wecha reji abembezi bedini abahereza bitu abakura bekeji abahereza byumumstinsache abanabarangi abakizire nanabari ahamceka mwena ni twarumso kubatira umwanya ugu umurembo rwito rukuru abahereza abakure ibayita Roma yitu mwena twabashonga inkuru etutiraha izobeli nyowe ngomwano watambirirwe umwanya ugu ubwire obutumaziraha tuguma mustambara umurugendo uru tuguma tureba ngo hariho ebirukwetagisa so oshanga ngo ubwire bwo kubikora ngo babure ubuce twaca mu kugira ngo turonde izuba etwa kubasa kubikora itwe nk'abana b'abarangi ebiturukurira na twenda gukora abarangi bitu ningashi abacwezi abari omukomu abatutambire izobeeri teratorinwe bahereza abakura bekeji izobeeri rikatoranwa abana b'abarangi abatambirwe omukomu nitwe twabishabire kugira ngo tugume tusiyo munaku sime abacwezi bitu ahubwo bakatambe so izobeeri nizo bari okusiima icyo kikuru munonga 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 eki tutamiisa twija kusiima abacwezi abatambiire abi batambiire emikono ahaiguru abalinkanye engaro z'amaanyi abali amuceeka ine okunanginemu okwekuba omu mutima baza kugera ekiniga ahabw'okwakira abarwaire bangye bakabateeka kuriya nanye nabo abe nibo baza ahabw'okuba abingi nimumanya nka ayebare roja ninga shi omwebembezi w'orurembo oru konka bari abantu boona bari hariya mukureeba n'abarwaire bari amuceeka abahereza nabarangi abakizire nimbatwise eshaara abatahi bitu bari mbetaga okuhumuriza kwitu mbetaga eshaara zitu mbetaga okubahabura bakabasa kuhika aha birungi nitwe bitungireho mbarangi so kake akikubasa kubagambiraho ngahendera abana b'abarangi abari aha abatambirwe nana abari amuceeka itwe twine omugisha muhango muhango ogutiina yine wahurira ngu omuntu akabajunzira ensiko bakumutwara India yaza omu rurembo akarwire abarangi kubatungukire baranga bwasheesha yataraaka tihiine mugisha ogundi okukira ogu n'abandi abaine endwara zikunywereza omuringo nk'ogu haza ninyenda omanye ngu iwe ori aha tiine ekyokukiza mutahi wawe woosigira omu baara tiine ekyokukiza mutahi wawe woosigira aha sitriiti tiine ekyokukiza mutahi waawe owu waayibire nawe ari omukyomio bakakureetera bakakutambira obushuma kureka n'embabazi zimariika waawe akwiniire so tukunde abacwezi abaturumu tureke kugira ngu okusiima abacwezi otegyereze kubanza kuvuga Range Rover otegyereze kubanza kugira amatungo g'ensi egi obu waabire orwire okaba otagiine na waarwara tigiine kigakukuyamba konka omanye ngu mariika waawe owakugiire embabazi akakujonjora omuraba ariyo mu mabaara nankahi okatunga butandu akakujonjora omuri butandu egi abandi bakafa aine ekigenderwa kyangwa omuriibo
Asa okureta ngwa kutambiri. Omkunde omherezo mtuma gwawe omwikirize agamagara ga kwire aginire plan. Abana babarangi abari amukeka urubajoru na noru noku muhumure embabazi ni nyinja aha rukundo ni nyinja aha amani garho ombazo kwa urichika kuro urindwara neza kucha nyowe abarangi bakantambera indwara inarwire nyine biro bina umunsomo ngatanga kuzibikira nyine myaka nyine biro bino umunsomo abo witubiruka ira ibatarashye bataye bishaka byayanga nkashya emirundi etanu bakuntwara kugira ngo bansemeze wayi bakasteje kugira ngo bantwara heru umusaho jya twonko mwana kanumuza kumuretera kanumuza kumushisha ka indwara yego arakwerekanika neza kucira yasiye unakugwaye kamwaza kumushisha mukamuretera no butaho mushija nyese so bandigo baguma mbambo tushaka nguma ninzi bicera okusesha kukari yorutaro nakura umwaka gumwe emyaka 10 emyaka 17 emyaka 19 ndintyo kuna ajiro mu rembo wabi nabandangira umuntu wari zina bindwi eza izintwi ejo tubara jingambi na nendwara ezina ebizobye bintu yo mu rembo tubara bingambi yo bakangira ngwija nte mutwaza kufutanga mwiyo humura twaza kufutanga mwenu urecho kwiba urecho kunywa maro urecho kushambana konka waza kutsena ndengwe aha wobuluzi kada kubasa kwa kanisa ngajya kanje zese ndee nichins nazamche konka omkuza yo nganye nendwara yo rubajuru kano rushasha munonga kanta shitama kanta byama kama ni ntambran kwetororanti so kuna shitamira msekizo wagiyo kubanza kuna tahire na byama zoe ya kawe ukuna agaritse tanaga kakura kuzi na kumani nika hurumu ndo kwe kache banywa ya wiki sivili bansi ura banjangu wacha na kumani imbyama ni kureme numaya nje kabangi konka elie nduwara eye kuzibichera tindagari chile kuzibichera nowela abita rechi iyo konka tindagari chile kure mwa kusheshi kure kanka kumanyine obusaso munda antoa kuinji mnonga nkanda kumanya unendo ara ya barangi ninga nendo ara yensi mbabasa kugitamba kana ajirijire wo kutambura n'icyo kicizu cyanje na hamera umbarangi na kumani saba ni saba ni saba umwaka gwahwa ugwa kabiri ugwa gashatu ugwa gatano kunabiye mperize myaka munana iza umuntu yatungu ko mwisaburo ko kwito kumumanya bandangira banjangu utaho inendo ara hante mukurganizo verwa kitamba kanda kumanya unendo ara yabarangi kongo ku rwoho mpaka nerizo dinga garika za kushaje ejo ne myaka ngende wire nyimo ne myaka ngende wire nyimo dinga garika za kushasha dinga za kuzibikira bakaba batangambiye mba kugitamba echo ine kuremire mu umara amara marika wawe umbaza gwine muherezo gwire umusereza uyikirize uyetise ushabe nikiza kwikira so echo nicyo cyanyemereza aha wenda ngo hakiri abana babarangi bari aha mure muhumuye embazi yone kozereki kuyaho kwikiriza kuha na no kumusereza kuha na no kunda kwa weki marika wawe nikwe mbazi kwawe nikwate mateka gabarangi nikwate biragiro nishe bikwera abe gotakibyamera nikwamwe tisaba hereza bawe ubagambire kibireho bakushabire mbabazo mu misho ga marika niwe yishabire okukera ku roho okukera ku roho nizagarikira aha ekikuru munonga nanyenda kubanjurira ensonga nkure yateka aha biza kusima abacweza bakozere ki biza kusima abacweza bakozere ki nebyo nizagarira MC omuzindaro ensonga twena twajimanya
eshayo kusima kwera hiche twena tukoreki marika wo msime koko kozereki utategereza kutunga matungo gachi amatungo gese gitigine makuru marika yenda kwatwara nizoba mwe bari mnongo mwe bari ana ibiga uyu musoro uvuye aha ibyo yageragezaga kuvuga yatangaga ubuhamya urugendo rwe uko yaje mu barangi akimara kuvuka nyuma y'amezi ane gusa nibwo yagaragaweho indwara yatumye amenya ko umurangi ari umuntu ushobora byose ariko icyo gihe yari ataramenya ubwenge yaje kubimenya nyuma sinzi ukuntu narita ariko ibi ntabwo yihagarikaga neza Kajongira Bosco akaba ari jyewe uhagarariye ubarwa n'umuryango w'abarangi mu Rwanda ibyo gushima ni byinshi ariko navuga mu byo umurangi yadukoreye kugira ngo tugere kuri uyu muryango umuryango uduhuza nk'abahereza bo mu Rwanda nubwo bikigoranye harimo benshi batarabyibonamo ariko dukoresha uburyo bwose umuryango w'abarangi mu Rwanda ujya kuvuka hariho ikibazo twari turi muri mu ishyirahamwe ry'abavuzi basanzwe bavuza amahembe ibitega byose ariko nimwe umukozi wo muri wari uhagarariye minisiteri y'ubuzima aza gukoranya abavuzi bose avuga ko ubuvuzi bwemewe bwa kinyarwanda ari ubwo bwa gihanga ari uvuza ibikomoka ku bimera ibikomoka ku nyamaswa ndetse n'ubutaka dusanga rero twebwe ibyo ngibyo nta na kimwe dukoresha genda mubaze ese ko hari abatabikoresha ubwo bazajya hehe umukozi arambwira wari uhagarariye minisante ariyo minisiteri y'ubuzima mu Rwanda arambwira ati ndabazi abarangi ndabazi bavura basenga ati ariko ati twebwe tugomba kubembera ndamubwira rero yewe ume ndagusaba audience tuzabonane mbwira ukuntu mwavuga ko abarangi batakora kandi bavura abantu bavurwa n'abarangi noneho ubwo jya abarangi bashyirwa hehe rwose aranyemerera arambwira ati uzazi ambwira aho akorera muri minisante ambwira icyumba akoreramo njyewe njya kumureba ariko kubera ko yari azi ko wenda tutazajyayo ariko duhaguruka n'abandi bahereza tujyayo tugeze bakomeza kuducisha hirya no hino turavuga tuti rero ibi ngibi ntabwo ari byo reka dushyireho umuryango utugenga duhuriremo noneho tujye duhaguruka turi abantu bashyize hamwe nta gihe yari jyewe n'undi tugende turi abantu bishyize hamwe rwose umurangi yadukoreye ibitangaza akomeza kuduha imbaraga kuko byari bigoye kugira ngo ubone sitati ikugenga ndetse ubone n'ahantu icyangombwa kikwemerera ko baba bakwemera nk'abahuzabikorwa aho ni mu karere byaratinze twarakibonye icyangombwa ariko minisiteri y'ubuzima ikomeza kujya itatwemera ariko hamwe n'imbaraga z'abarangi kuko babonaga icyifuzo dufite cy'uko tugomba gushyira hamwe abahereza ntibavange n'abapfumu mbabwize ko ubungubu mbabwize ukuri ko minisiteri y'ubuzima yemeye yuko abavuza imbaraga z'imana aribo barangi bagomba kujya mu bandi bavuzi bahereza abana b'abarangi bavandimwe baturanyi muri iki gihugu cya Uganda ubungubu dusigaye tuza twemye kuko tuvuga ngo abarangi bo mu Rwanda bagiye gusura abarangi b'i Bugande ntibibe ikibazo ndetse
twagera ku mupaka bakatubwira bati eh mugiye gusura abarangi b'ibugande tiyewe tukagenda rwose twemye nta kibazo igihe bavugaga umurangi ugasanga abantu bavuga ngo babandi bavuze inzoka babandi banyuka mibi cyo kintu nicyo twagezeho kugeza ubu ngubu nta muntu ukita umurangi ngo ni myuka mibi abarangi rero bo mu Rwanda dufite televiziyo ariyo mwabonyanga iyi kamera iri hano ni ijwi ry'abarangi rikorera kuri murandasi bivuga ngo ibyo dukora byose umurwayi uje akaza turamwakira ndetse yabasha kuvuga akavuga uburwayi bwe ayo makuru tukayabika yazamara gukira noneho tukongera tukamuha ubuhamya kugira ngo abivuge yamara kubivuga tukabuhuza na bwa bundi tukabushyira kuri cano yacu noneho bikagaragara imbaraga umurangi akoresha ayo makiko ni makeya ni makeya kuko niba ubuyobozi bw'igihugu cyacu bumaze kubona imbaraga z'umurangi bakabona ko umurangi ashobora kuvura indwara zananiranye umuntu baramwirukanye mu ivuriro rya kizungu yagera mu barangi ejo akaba yirukanka agenda nta kibazo afite muraza kunyemerera hari umurwayi twazanye bazanye murabona ukuntu batwara umuntu mu biriya bya kera baheka mu ngobyi we ntabwo bamushyize mu ngobyi ahubwo bamushyize mu gitenge bane baramutwara umwe afata ku gitenge hano bane batwara nk'utwara umuntu wapfuye ari hano turaza kumubereka rwose twagize amahirwe yo kugira ngo tuzane nawe rabi dusabye ati nanjye nzagende ngere abantu bavugwa bahamye umurangi bavuga ibyiza bakoreye nanjye nzaba mpaka ntabwo arabasha kuvuga ko yari yapfuye ndetse bari ba abaganga bakizungu bamubwiye ngo mugende mutegereze iby'Imana ikora ni ukuvuga bari bamusezereye yazanye n'amantu z'amasonde ayarimo sinzi rero umuntu wamubwiye ati hariya hari abantu bitwa abarangi bavura wenda umugabo araza kubibabwira kuko we ntabwo aravuga neza ariko habayeho imparanye zo kuvuga ngo agiye mu barangi babandi b'imyuka mibi babandi bajya ikuzimu noneho umugabo atese ko n'ubundi yari agiye gupfa ngize Imana bakamuvura iyo myuka mibi mujyemo ariko mubona ari muzima amahirwe rero murangi aramuvuye ubu nubwo atarabasha kuvuga araza rwose mumbabariye wenda yazigiye gifite ijambo akaza akagera hano n'umugabo we na tukamanikoro umwanya mutoya kugira ngo murebe mwebwe murabizi ariko abatazi umurangi bibaza ko iyo umuntu agiye mu barangi ngo bapfuye ndetse bamwe bakanga n'imiryango bakatwanga imiryango yacu ikatwanga ubu rero ikindi gikorwa turi gukora mu Rwanda turikora n'abahereza bose nk'uko twaje aha ngaha mukabona tuzanye kwasiteri yuzuye abantu tukagenda n'abahereza n'intama tukajya mu rurembo wa wundi bahaga kato tukahabyinira tugakora umukeka tukabereka ukuntu tuvuga ku mugaragaro noneho barangiza bati eyi kubajya kubavuga se ngo ni imyuka mibi hakaba ntabwo twabonye mwabyumva bavandimwe ese ko bajya kubavuga ngo hari inzoka ko ntazo twabonye uyu rero uyu murwayi nako uyu mudamu mureba yaje arimo n'amasonde adavuga ku buryo kwa muganga ni naho bamukase bamufata ibizamini ntabwo yabyumvise nta n'amaraso yavuye ariko kuba ahagaze aha ngaha mukerarugendo bajya bavuga ngo akamuga karuta iki mu bisobanure mubwira batabyumva akamuga karuta agatura ni ukuvuga ubu ngubu uyaruta umuntu wapfuye siko bimeze na ubu ari kumwe n'umugabo we ubu aracuruza ntabwo avuga ariko arumva baravuga bikeya suza abantu
Bravo. Na kindi. Murabona rero ibi ni bitangaza umunanjye akora abivuga sinzi mwihangane we naje kumwambikora kugira ngo umugabo we avuge ukuntu yari ameze ariko ikintu gihe nshaka kuvuga gikomeye ni uko abarangi bamaze kugira kumenyekana mu Rwanda niba tugera ku mbaga tuvuga ngo tugiye i Bugande gusura bene wacu b'abarangi ukabona nta kibazo bafite bakatwakira twagera no hakurya mu gihe tugiye biharwe kwa kagari turahaki ugasanga ni ibintu byiza nk'uko umurangi rero tubwira ko umurangi ari umwe abavandimwe natwe twagombye kuba umwe ntihabeho umurangi wo mu Rwanda nawe umurangi w'i Bugande kandi umurangi tubwira ko ari umwe icyo dusabwa ni ukugira ngo dukorere hamwe dukore kimwe ibikorwa bibe bimwe n'ibindi byose bibe bimwe ntusange wenda hamwe hari uducuma handi hari ibintu nk'ibyo byegera ngo barange ntabibamo ariko wenda simbizi kuko nagize amahirwe yuko nigize njyewe njya no mu ndembo zikoresha imiti nagize amahirwe yo kuvukira muri ururembo nta miti nigize mpasanga ariko bivuga ngo kugeza ubu ngubu hari abavuga ngo bakoresha imiti ariyo mpamvu nasabaga abayobozi ba Fabi abayobozi dufite igiterane mu kwa munani itariki 20 twifuza yuko muje mbere tukaganira n'abahereza bose bakamenya ibyo umurangi ugomba kugenderaho nta wazana wenda ngo abe afite amahembe iwe mu rugo kandi avuga ngo avuze umurangi cyangwa agiye afite ibindi twabasabaga rero muri uyu mwanya munyemerere mbatumire cyangwa se mbasabe muje mukaza abahereza benshi n'abana b'abarangi benshi ni ukuvuga bakwemera ko abatazi umurangi babona ko koko umurangi no hirya no hino ahari hari igiterane cyabaye muri 2017 twari dufite amahirwe yuko ababyeyi bacu bari bahari bose ndetse na bukiri umwe yari ahari ariko abanyamakuru baje kuko iyo bumvise mu murangi ngo yakoze igiterane baza baje kureba inzoka ngo ukuntu ziza kubyina ariko hari abantu bavuye Uganda sinzi n'uwavuze ngo hari abavuye Tanzania none baravuga ngo burya barangi bari muri East Africa icyo kintu rero cyasigaye mu Rwanda bumva yuko abarangi atari bya bindi bavuga ngo hari inzoka babona ko abarangi bari hose kandi byaba bishimishije umurangi akwiriye ku isi hose agatabara abarushye n'abaremerewe munyemerere nsozereza ahangaha kandi mbashimira kuba mwaduhaye umwanya naha uyu muvandimwe muri bwa buhamya avugira umufasha we kuko we ntabwo avuga neza mwabyumvise munyemerere mpagarare ahangaha murakoze cyane Usingi bahereza Usingi namwe bana babarangi turashima umurangi kuko nanjye naramumenye kumenya atari uko nabishakaga mumenye kubera impamvu njyewe nari umuturage usanzwe w'umunyarwanda niko tubyita madamu wanjye aza kurwara nagerageje kumuvuza ku buryo nshoboye bwose mu bapfumu nagezeyo hose ndahazenguruka nari umwana muto ntajya ariko bakambwira bati jya ahangaha najya kuvuzayo bikanga njya kwa muganga ngeze kwa muganga bamushyira mu byuma ntaho ntageze njya ku ivuriro rikuru hose biranga bampa ibitaro mara y'ukwezi mbona umuntu aho kugira ngo akire ahubwo arimo ararushaho kuremba kandi bandya amafaranga birangira bansezereye mugejeje mu rugo umuntu nabwo mbona umuntu arimo arapfa arimo aranuka kuko yari arimo sonde kandi
nta kintu na kimwe abasha gukora ari ukureba gutya gusa ameze nk'inzoka yenda gupfa nta kintu na kimwe byaje kurangira mbonye binyobeye bandangira ahandi hantu arambwira bati mujyaneyo wenda zakira ngeze mu nzira umuntu arambwira ati aho kujya wirirwa ugenda ngo ugiye za gitarama vonwere kantu hafi agenda ngezeyo barandangira barambwira bati tuzakuvurira niko numva barangiye uwo mushiki wanjye tugezeyo ku irembo bakimubwira bati nimo barangiye ati ni izina rya Yesu ngese nakwinjiranga ahantu bafite inzoka ndavuga rero ngewe umugore wanjye wo kugira ngo amfireho nzirirwa n'intumbi mu nzira reka mushyira ngo nahagwa n'ibyo nyine nzaza kuhakura umuntu apfuye ntagiye kumukura kure mushyira aho ngaho ubu ndashima barangi kuko ngo nabwo nagiyeyo umunsi wa mbere mbona ntagikoretse umunsi wa kabiri uwa gatatu nibwo umuntu yitumye atangira no guhumeka numva nanjye ndaruhutse ndavuga niba abantu kuko bazamvura ubu nanjye namenye umurangi murakoze kama ibasiwe yes eche shongoro ekechitu cha choseri denge choro ya Rwanda yes kwa MC na nyezire mu manyango iki kibu cyaha kugira ngo abantu babe no barenze ya cyone kuko akine shonga yes rurembo rwiza rurembo rwiza rurembo rwiza yes abahereza bito batatitwe ba mama babarengere kirabo iyo mucyakire murakoze murakoze yes murakoze iyi ni kwaduka ke iyi ni komite ya ubarwa rero yagiye yageneye impano ururembo rukuru harimo impano yari yagiye muri amverope byose igiye kubishyikiriza umuhereza mukuru ari we Dadi bona bahagaza aha ni barumuna banje icyo nagishimira umurangi kubwizo mpamvu rero dadi na mama mumbabarire mu byimbo byanyu nishimwe ndifuza ko ejo
nimba ndamutse ntashye nambe ejo bundi nzaboherereza inyana Yes. Sindi usindi. Nago nava hano navuze irindi ku mutima. Mpamvu irindi ku mutima. Nageze imbere y'umuhanzi nabaye mfite ibibazo bigumereye cyane. Nari mfite mama bari baramuroze, mfite abana babiri barabaroze. Umwe yamaze imyaka ibiri mu muhanda agenda tutaramubona. Hanyuma ngeze imbere y'umurangi baratubwira bati mwicare, ariko umunsi w'ubunani muzajya kubona mubona turamuzana. Rero ku bw'ibyo njyewe nageze imbere y'umurangi ndi umusilamu, nagoye umurangi kuko igihe cyose nahoraga ngenda, ariko nagera iruhande rw'ururembo ngo umutima wanjye urambwira ngo nkunda ijuru. Nisanga mbonye inzoka nk'uko bajya babivuga, yewe ndemera ngende bate ubwo ngubwo wenda hari aho tuzahurira hanze. Ngaho ari umutima uri mu ndwaniramo, ariyo mpamvu mbabwiye ngo bana b'abarangi mwumve umurangi afite imbaraga kandi aratabara. Rero umurangi maze kumugera imbere byashushe nk'aho bigorana mu gakeya, ariko ngeze ahantu umurangi ari mukarambwira ati gakobwa ko tubona twakagombye kugukorera, ariko ukaba utegereje inzoka urumva uzayibona ryari. Rero naravuze nti rero aba bantu bambonye bakambona ko ikintereje ari inzoka, kandi ntari narabibabwiye ni pe reka noneho nicare bankorere. Rero bana b'abarangi nabasaba kugira ngo umuhereza uri hano agereka kureba ku by'isi, ahubwo arebe umurwayi uje umugana, kubera ko iby'isi byo Imana iravuga ngo izabitwongerera, iranabifite ni byinshi. Ariko mujye mugira impuhwe kuko nimutazigira namwe ntabwo muzazigirirwa, cyangwa kuba ureba umuntu ukumva ngo ugatangira kumufataho umwanya no kumutekereza. Dutekereze kumurangi kuko niwe waduhuje, ariko gutekereza byigize hirya. Navuga rero kuko umurangi yaranabaye, uwo mwana wanjye yarasigaje igihe gitoya ngo akore ubukwe, hanyuma byaje kubamo ibibazo. Umuntu aravuga ati nagomba kuvuga, nagiriwe n'ubuntu bwo kumumenya kuko ngeze umurangi imbere yaramumbwiye, aravuga ati ntabwo azazamuka zira etaje, ariko kuko Imana ifite imbaraga nyigeze imbere. Abamarayika barananyoye babura ikintu cyiza barambwira ati gakobwa uriya muntu nubwo bari bagiye kubana ntabwo byari buzashoboke, bari kuzabana igihe gitoya bakangana bata, ariko turabona agiye gushakwa n'umuzungu. Ndashima umurangi rero kuko uyu munsi bose uko bari barwaye, umwe ari mu Bufaransa undi ari muri mu Bubiligi, rero njye ntabwo nabitindaho cyane kuko umurangi afite imbaraga. Ariko hagiye twabashije nk'aho bitubereyemo urujijo n'iki, ariko ngeze aho ndamusaba ni umugabo mwiza ndakwinginze, ntabwo urugo abana bari bagiye kuza hano ntabwo urugo rugenderwa n'umwana, ahubwo urwo rugenderwa n'umugore cyangwa umugabo. Ndakwinginze haguruka ugende mu gihugu cy'i Bugande kuko bambwira ko naho hari abarangi twumva igihari. Ndashima umurangi rero kuko ntabwo asubiza nk'abantu, iyo aguhaye aguha guhaye. Hagiye arankundi arakabyara umugabo mwiza cyane nkunda, ni umugabo mwiza kuko tubyaranye abana 12 bose nta kibazo bafite. Rero navuga ngo ndamushima, ni umugabo mwiza no kuba yaranyumvishe ageze ahangaha amaze kuhagera. Uyu mubyeyi mureba yo kabyara ni nyogokuru wanjye, ariko simbizi
aricyo mbura umwana yageze kwa nyirakuru ngo arateta ubundi ngiye ngeze hano mba numva nagenda usukuna umwana agenda akagira gutya kuko umurangi umurimo yankuye harenga ngo aramubwira ati nta kindi kigomba kubatabara n'ururembo arangije icyo yakoze nta kindi yampaye ababyeyi ngabaho bari hano nyamara icyo gitwe tumaranye igihe gito niyo mpamvu nimugendera nabo umurangi muri abahereza ntuzitwaza ngo umwana ntazatabarwa igihe kigeze hanyuma babangirira neza bampama ababyeyi babiri kandi nari mpabona igihe gitoya ariko nibo bari ababyeyi banjye rero ndashima umurangi cyane rwose ntabwo nabona uko mbivuga ndabashimira barakoze kudutabara rwa cyenda na munana nziro mwana ugu iba uwo mwana ugu aine miezena baturushaga ururembo ubwe twaturema okutebekanisa nkatambirwa indwara y'umutuhe eri nabihe ntari kubasa kweshagura nkasharwa mama nayiga na mukatata obwire ubwe ishoweke wigisa akuba kubikutubura abo mpuro mutogwara mbanze kwigisa ubundi abantu bakatunga eva kwasakuru kandi wenda kuhuza ndabishimiye cyane abahereza n'abana barangi mwese baturutse mu Rwanda no mu bice bya Uganda hano murakoze cyane turishimye kandi turabakunda kandi umuhanda mwaje neza twabisabiye kandi mu kugenda nabwo marayika abafashe mugende neza kandi mugende n'umugisha munini mwakuye mu rurembo murakoze cyane obusinge mwena nyenda kutwara umugisha wo gusima abantu nisima abana b'ururembo ururembo ru buri wo kwijamu ukurugira imyaka kurwabira ro kurwa inyuma iyi ni igishushanyo ekirohati azi igishushanyo icyo keresirweho abana b'ururembo so abana b'ururembo ubuyonjo okwatanisa nimbashaba mwetero mu ngaro aho mama w'ukora urimo kumukora nimba ningure buri izuba kweyera kusimura kureba ngo ururembo rwabage gusharira ubunyasi gushanga reka yonera iki so nimba sima kandi marika cyoheremo umuco nisima abantu aba twasuse umukoro w'ugu binji naza kutondora ubona kasigaye umuntu konka umukoro nk'uko kuba kuruho waba kuteka bakugera bata entebe kansi tebe kanise tebirije kuko tube ntwenda tukagera ho akagenyi kake inyuma ngo rwa mukaga aza hino katwebise mukacyo kushitama no kutebekanisa so entebe kansi yabaho abantu za kusasira ibitagendeje konka nitekateka ngo ahagarukaho twenda tebe kansege twete abarwire arimo ba members mutwegiteho tugira uko twatebe kanso umukoro ahubwo umukoro rwatandika kwangwa so abarijaha bashitame barebe ngo byo buteka bo kubahine ebinare ebitashemera ubwo niteka ngo next time nibuza kushemera so ebitabaje mutisasire ubwo nsekateka kuterezamo umurukiko urugarukaho ntabwo twateguye neza nk'uko byakabaye kubera twabiteguye mu gihe gito hari ubukwe twari dufite mu cyumweru gishize so ibitashobotse cyangwa byagiye nabi baraza kutobarira ariko turitegura ngo mu kindi giterane cyiza cyangwa gushima turaza kwitegura kugira ngo abatugendeye babe
bakirwe neza kandi babeho neza so muraza kutubabira bitageze neza ushobose byose batariye bitameze neza ariko mutubabarire tashaka gushyiramo imbaraga kugira ngo bijye bimera neza kabisa kubera ko buri munsi mba ndeba hiyongera byiyongera twatangiye gushima biturutse mu bana abana baradusabye ngo ko tubona hari igihe abantu bashima aho bakiriye no mu masengero hari umunsi wo gushima kuki twebwe tutabikora badusabye kuva igihe kirekire inyuma ariko tugeze aho tubemerera kugira ngo habeho gahunda yo gushima so twatangiye mu kwa kane no gushima kwa mbere kwabayeho twahamagaye abantu batoya bitoroye hano n'abo twashobora kubona telefoni zabo tubohereza kuri message hari group y'abana barangiye aho no twabishize so abaje baje nabo byagiye neza so iyo ni inshuro ya kabiri mu gushima gushima tuba dushaka kugira ngo twegere hafi murabona ko byabaye neza kabisa aho ngira ngo twateguye kuruta byakabaye akarusho ariko murabona ko abantu batanze ubuhamya ibyo bintu bifasha babandi bicaye ku mukeka bifasha babandi bahungabana babona ko ibyaha bitaramera neza ibintu by'abarangi ubuvuzi bw'abarangi ni ibintu bitwara igihe kirekire utumvishe amagambo nk'aya utumvishe ubuhamya batangaga utumvishe ko umuntu yaziritswe ku migozi yaziritswe ku njegere agera aho avurwa akamera neza agatanga ubuhamya uhamaze amezi atandatu utaravurwa ushobora kuhava kandi utaravurwa so ubuhamya nk'ubu hari ikintu budufasha ahubwo n'abavuwe bavuye ku mukeka hari ikintu bufasha cyane so nashaka kugira ngo tukitabire ni indembo zishoboye dushobora kugikora ya nama rusange twajagamo twese twajyaga muri gahunda twajyaga muri porogaramu za bafabi ubaha ubarwa tukajya gusobanurira abantu ukuntu iterambere ry'ishyirahamwe aho rigeze tukajya mu bipapuro kubara imibare ugasanga nta mwanya wo gutanga ubuhamya nk'ubu nta mwanya wo kuganira so nagize ni deka ya nama izabeho ariko tujye tubona igihe nk'iki tuganire tuyoborane mu by'abarangi abantu batanga ubuhamya abantu bashima umurangi buriya gushima njya mbwira abantu umurangi mushime naho waba nta kintu umuhaye mu magara yawe wumve ko hari icyo agukoreye hari umunsi yagufashije aho uri hose mu mutima wawe gushima ntabwo ari ukuza ugafata mikoro hano ukavuga uti ndashima cyangwa mpaye inka gushima buriya buri munsi ni ugushima mu mutima wawe kuvuga uti bamarika ndabazi icyo mwankoreye uyu munsi mwakijijeho nagombaga gupfa nagombaga kujya muri gereza ariko mwarangi so kugushima mu mutima wawe naho waba utabivuze ariko ukumva ko hari agaciro umurangi yakugejeje ukumva ko mufite mu magara yawe so buriya tujye dushima gushima gufite ibyiza byinshi gushima gufite ibyiza byinshi so nanjye abana baradusabye numva gikwiriye kandi kirakwiriye ndabona ko umurangi agiye gukingura agiye kubakingurira agiye kubafasha
agiye kubavura. So ni byinshi cyane. So okusima ni kuza kugumizamo yenda kwegesa ibintu bice abo kuba ubwire wawe niza kwegesa ibintu bice nicyo nagera nti niza kumatandike no kwegesa abo kuba ubundi time noshanga yankwata kandi wino gukora umukeka ubu turi ahi nawe kwenda kutaha. So ibyo na mbe numanya ngu turagume tuwabita shayisha tu mwije kare tutemekanise shayisha tutandike aho kwenda ko bujuruzi baho bujuruzi aho kwenda kutagurira batagurire then tubase kukwata obwire nyenda kutandika nawe abana babarangiye abana barangi ninga bari amukeka buri umwe ari amukeka abe na manyangu obwire nubuza kwika toka kizere uri no ushaba konko obwire nubuza kwika ni ho bujuruze nko bantu bahereza igihe cy'umuntu abarangi ntabwo babasezera umunsi umwe ariko mumenye ko igihe cy'umuntu kiri bugere bakamusezerera bakamukura kumukeka ugasanga ari ba abandi twabonaga hano batanga ubuhamya umukeko n'umuringwa so mugume mugumusereze mugira kugumisereza kwangu buri muntu ayine kiro zitakwingana neza mutahiwe mbuze byako bayineka inibo kushanga omukabwira abantu bashatu inibo kushanga omukabwira abantu bashatu inibo kushanga eka yone rwire ngo kuri tuyabire rwire eka entire family mwena muri hanze so tukuza kwingana se bwire mutwara rwamukeka buri muntu afite uburemere bw'uburwayi bwe hari umuryango usanga waraboze so ntabwo twasezerwa umunsi umwe ntabwo mujya mwumva ngo namaze icyumweru mu rurembo ngo nasezerewe nakize hari abamara imyaka ni ukuvuga ngo uburemere bw'ibibazo bw'uburwayi n'abantu barwaye muri famiye ntabwo bareshya cyangwa ntabwo hari aho usanga umuryango wose wararwaye ibyo byagutinza kumukeka baba bashaka ngo murumuna wawe agusangeho uvurwe nawe n'undi so niba agasezera umuntu ukavuga uti ese njyewe ibyo nsaba mujya mwibaza ibibazo byinshi izo nsaba abarangi barazumva ndasaba nabi ntabwo usaba nabi buri muntu afite uburemere ibiro bitangana n'iby'umurwayi mugenzi we kubera ko hari aho usanga biri byinshi cyane so mujye mwihangana mu bintu by'abarangi kuva umunsi wa mbere winjira mu barangi baba ushaka kwihangana utihanganye nta kintu wakura mu barangi abantu bose ubona batanga ubuhamya bavuga ko bavuwe bameze neza bafite inka bafite amata barihanganye kandi barakoze bamaze kuvurwa hano mu rurembo bagiye barakora hari aho bageze so nicyo mbona njya nirukanira abantu kugira ngo igihe cyo kuvurwa nikigera numara kuvurwa gerageza imigisha hanze tangira hanze gukora nawe ejo uzatanga ubuhamya hano uti ndimo gutwara naje mfite imodoka ntabwo wayibona warasezerewe kandi uri hano mu rurembo wicaye so nicyo ubona ari igihe mba mbirukana mu rurembo ntabwo ari ukubanga twebwe ntabwo twanga abantu umuhereza ntabwo yanga abantu ariko mbashaka kugira ngo usohoke gerageza wa mugisha iminsi wasabiye mu rurembo so urusimba goba mu rurembo wane so ukuba goba mu rurembo udashyigeze nti tetubagara tubagara ne bomara kubona cyeta gufuruma ururembo
bomara okona fulumo rulembo ogende gwesuze emjisa ko emjisa yo kubanga bwe mpreka wano nze sitera kwata bana ba ogamba nti okubawa ebbeere nyo kubanga bwe nkwe ebbeere nyo togenda kuvamu omuntu w'omugaso kukyamateeka mbeera kaali so bwe mbeera kaali bw'ofuna mu ggwe naye bwe ngamba nti kati nkulekawo beeraawo beeraawo mba nkusse so bw'ova mu lulembo ngeerogesa emikisa jo tulabike nti naawe okomawo enkya wano ugambe nti nazze nga neevuga nazze kapiki kange bwe kati awaka wali walungi naye banga seevuga ndi mwavu naye nga ndi mwavu mulungi ku kyalo nyina we ntuuse bwe bujuzi bwe twagala naye si kutuula wano mu lulembo omaze okuwona entangaazo ikyala booli wano otuula wano ebyo bye mbagamba nti musooke mugese emikisa gyammwe tulabike nti ffe aba abasabira tufunamu so abatudde ku mukeeka mulina ogumiikiriza mumanye nti bano abadde bawa obujulizi ekiseera kijja kutuuka n'osange nti owa obujulizi kubanga malayika sigamba nti awonye mwavu mugaga omuwanvu oba mumpi awonye buli omu aze n'amuwa omutima gwe ate niyeenenya nakkakkana wansi n'asala puresha n'abeera wansi nnyo oyo omulangi gwayagala ate abalangi baagala nnyo abaavu so obugumiikiriza bw'amaanyi ate bwe mutuuka mu lulembo bwe mutuuka mu lulembo mubeere abaana olulembo gabeera maka ga muntu sigamba nti tuzimba kyaki ngaawe nti ebeera awo y'abaana abalangi olulembo lubeera mu maka g'omuntu so mbeere nga muluw'ekitiibwa waliwo ebintu bye mbayigiriza nensanga nga ku makya mubizzeemu tebimpa ssanyu ebyo bwe mba mbagamba ekintu sigamba nti mba njagala muwone mu sisitemu eyo naye sikubagamba ekintu ate ekya ne mukiddamu okwo kubeera kungezesa bwe mbagamba nti bino ebyokusanga nga mulanga onaalanga noono naalanga noono naalanga ebyo tebeera sisitemu y'abalangi bwe nvaawo nensanga nga kikimukola kubanga abalangi basitukira mu bantu sigamba nti basitukira mu bisolo tekimpa maanyi ebyo ebintu bye mbagamba byakubayamba si byakuyamba nze nze nawona ndi waka wange so bye mba mbannyonnyola biba byakubatereeza naye mbasaba mubeere abaana bwe muba nga mutuuse mu lulembo tubeere abazadde bamu kubanga tubasabira oluusi muyinza okugamba nti tetubasabira omwezi atamanyi situula akago naye ne mbuula ebizibu byange ffe tetwesiba ku muntu kugamba nti kinna omu twesibye ku muntu aa oba osabira abaana bonna tewali muntu ali mu lulembo wano nti yajja n'akazibu atudde aa buli omu ali wano ali mu bizibu alina ekizibu ky'amaanyi ne bwolaba omuntu ng'anyirira ategeera nti waliwo ekizibu tali bulungi so tuba tubasengera buli munsi tuba tubasengera nabwo twavuga ngu ushobora kwibaza uti ntabwo ndabona umuhereza ngu umubwire ibibazo byanjye ntabwo ari buri muntu ngo abone umuhereza hari abantu bavuriwe hano benshi cyane kandi bagasubizwa bakamera neza bakavurwa ntabwo yigeze ari umuhereza kugira ngo amubwire ibintu bye ariko uwakoze ururembo imbaraga z'abarangi isaba usaba n'ubutungane bwawe ni ukuvuga ngo ibibazo byawe biba biri mu dosiye y'abarangi biba biri mu fayiro y'abarangi babibona so ntaho waba utabonye umuhereza ntaho waba atakurangiye ntaho waba atakurangiye ariko abarangi baba babibona so mujye mwizera mumenye ko mwaje mu rurembo mwaje mu buvuriro nubona ngo hari igihindutse ku magara yawe menya ko imbaraga z'abarangi wagiyemo arizo zigikoze abandi mukunze kwemera nabi ukavuga uti aho ngeze ngira ngo ni ya miti naherutse kunywa ariko hano ni ivuriro nubona igihindutse ku magara yawe umenye ko abarangi batangiye gukora akazi kabo abahereza bari aha abarangi baduhaye akazi gakomeye kandi
ako tugomba gufata neza abana batujemo badutembereye bagira aho bagarukira bagira umurongo ntarengwa batashobora kunyuraho kugira ngo binjire mu mago yanyu umwana niba ugiye mu rurembo menya ko hari umurongo agomba kurenga waje kuvurwa waje gushaka amagara ariko kunyara kuri uyu murongo ukajya gushakisha abahereza niba barariye ibishyimbo niba barya inyama buri munsi niba hari icyo bapfuye wabavushe batongana niba bafite amadeni ya banka ibyo ntabwo bikureba ibikureba ni amagara abahereza wishyizeho baravuwe bameze neza bari mu rugo rwabo we waje mu rwo rurembo kugira ngo ubone amagara mujye mugarukira hafi musaba murangi kugira ngo abavure ariko ibyo gushishoza niba byabaye gute niba ba ibyo ntabwo bibareba n'abahereza ntimukajye mwemera abana kubinjira ndani mu cyumba cyanyu niba washatse umugabo mubi atongana ujye umubwira umurangi niba washatse umugore atakubaha ujye umubwira abarangi umwana waje iwawe mu rugo abakure barangiza bakavuga nabi abarangi hari umukobwa nigeze kumva ngo yagiye kuri radiyo avuga ko abarangi basenga inzoka abantu baba baravuye n'abarangi so nimukagira igihe mwarya mukijuta mukibagirwa imana yabapfuye mutariya mukiguta mukiguye mwarigire buri mwana abarangihine izoberiya kumanya te izoberiya abarangi bakarinda ingeza hati hine biri kwije uru rurembo tuko rwa birori iwe tuko wa birori uko watangire tukuri hine aho riyo noza konkwa uburangi n'urugendo ruhanga umunongo akije ari imbere kwiyamaze rebero bice umuntu wo guyafa akamara rebero gashatu umurwire yafa kwiyafire kiri ku mwijwi izina ry'umuntu wo kwiyafire nuko umuntu wo kubanza kuzombarangi akareta umurwire we umurwire wa bambe yagira chance mbi akije ari imbere yahwireyo wanyuma ibirunga bishatu yafu ndebera aha ntasa kutambere kanyitu teka teka kureta umuntu akafa ukamuzika then ukaruka kwata umuhanda ukije umurembo kushita mamukeka fashi mani sangu ayino kwikiriza kwango hineki yarewe nko muntu n'uburi umurwiri we yafu so umuntu wo akije agaruka mukeka yakira ya leta abanyabyari bakira so icyeke cyangwa cyekaye kikizire so kunogera ngo akagendera kufa kuriya wowe wari imbere yatagizire kugira amagezi mingi kureba hare akana abasa kuremwa konka ukwikiriza kwe ninga ukureba ibintu bya bintu bikorwa aha akamanya ngo yekaye nibasa kukerera kandi uko umazime kakera so umwe n'umwe turiga kumanuka mu muhanda kwa teka teka utabarangi barimo bakantambara kuko atabona imvura ntibavuge imodoka nyotinji
nyoti nyine mormo nyoti norugendo ruhamo munonga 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 norugendo ruhamo kuza kamuntu kabana bahujuruzi no process mpango so mugira ngo umuseriza kandi mwa mwakizire waje cyo murangi yakorera nyana no murangi utaramubwira ngo ukume abo kuba abinji abinji ebugambe ebitukura hebi nibeto abana barangi mbabeherande bashabije kandi bagira bata kandi kuwizeraho mukegano ko rwihangwe tine bite bikorwa bitareberwe kongo shanga no mugamba kuba murangi mwene mwanyine no murangi munyane no murangi mwakoze ro mukago no murangi mukore guhame kokora no muntu mukago no muyihanganda utura nawe ubire buringo ubundine abakorwa mbarange hata kafune bizubu ebizubu kagaruka karwara akashakubi ebizubu kagaruka mukumamu yishuke ngo hine bintu barangi bakaba bakwihireho ubundi yo norebera mzimbuti ko hugire mbarangi kanta kuzeje zimbe ka barod ndebera mbintu binji hine sura mbi yango ocho tu anotambuka toka stera gatsu ukubuno shango wa students bo echara cha chakuka abo kujango hine eshitura chikomere no basakwa no tambara urugaho za safari za Kampala toko garuka yo no no tekateka ngo no tekwa kugenda garuka toko garuke konka abantu bo kushanga bagwira mu motoka nibabazibwe nkiwe so hine stanes gwants zitamboraho esa kwenda ngusitura mu somo so ntwenda ntwetaga mani minje sha yona so agaman wa wagatungira rukushaba gishara otakagareka kuru mukago muhango no murangi esha yona kuma mushabe aho watungira gwiye ubwo no mareke kuma mwe kwasa ngwe bizo byagarikira kandi abarangi wabatira babega abebe babire bakuru umuntu umwe akanyana na mutahiwe bahanindi kuko bantu bahana na bwanyuma umwe akayo nanda kufuruka kuza kutase mu cyeke kindi na bwanyuma yana ngo mutayi wa mugarire agende n'intejo amugarurira ko akana zo mucweka cyahari haze yashanga mutayi w'imbere mu ketarumwe yamugira tente tinjini atsano utase uratase ujugarice ubundi ushanga hino kunatebekine utware nte yawe ore yamugira ati notekwa kugimba onda tini kugira atu nugimba yamwetera bataka yamwetera abanyabuzare meni kwa ibari yumu lichiko omshajira ati ogo mshija tuire mtuhana mweno huya za kunyeza ente na ente jini mweni mshavangu ansasiri ajenda furiche atasi hara atasi obwire kubura hika gariche atuare ente jena za kushanga na tewe kini wondati chachi yekwe chokwe kuzeguze chachi yekwe kuzombanka ozom banko yeguze ukanyo ni njeni nte yanje atkandi wota kujimba atini shabangu standa atakwanje kushabira wire buringo omushije at oktana ni chichiriza omukago gusitwire muno ogumanya tamazire myaka miringwa hati nyendi twanzuza kutana nyendo jire wangarure wangarure hara wafiti chwa zo chugushaka
abakobwa n'abahungu buri muntu yagashatse umwana w'abarangi buri mwana w'abarangi yagashatse umwana w'abarangi bakajya mu rugo bagasabira ibibazo byabo kandi ugasanga bicemutse kubera ko babari murongo umwe ariko ni ibintu bishaka kugira ngo witonde ngomba mbigisha buri munsi hano ntabwo bikwiriye gutereta abantu bari kumukeka cyangwa kujya mu magambo yo gushakana mukiri kumukeka imandwa ziba zibetoroye mutaravurwa kandi bishaka kugira ngo mwihangane mugeze aho musezererwa kurangisha ubonye umuntu nabyo birafasha mutarajya kure kubona umuntu ukabona ingeso ze ukumva uvuga uti nshaka umugore nk'uyu so kujya kurangisha mutaravugana kenshi kugira ngo mujye kure hari icyo bifasha baba bazi ko dufite amafaranga yuzuye iyi si ariko ubukire bwacu aho buri ni mwebwe ubukire dufite muri iyi si ni mwebwe abana barangiye ntabwo twavuga ngo ntabwo turi abakire cyane kubera mwe abana barangiye ariko ibyo batekereza hanze birarenga ubwo bazi ko hano twakuye miliyoni ijana bazi ko abantu baje hano buri muntu yanditseho miliyoni ariko ubwo ni ubukire babarangiye baduhaye kandi turabushima so mbasaba kugira ngo n'urubyiruko abatangira gushaka mujye mushaka abantu baciriritse ariko baba bafite umushyitsi w'abarangi ugasanga umushatse nta kintu afite ariko imigisha igahura ugasanga ejo hari aho mugeze kure so njye na madamu niko nabwiraga ngo twatangire hasi buhoro buhoro ugasanga aho tugeze abarangi barimo kuzana umuryango munini rwose urabona ko abarangi bakoze ibitangaza so mubihanganire abakene mumenye ko baba bafite umukire w'abarangi kandi usanze umuntu afite kashiye ugasanga afite buri kintu cyose ni umuntu wakoze kera aba afite abagore benshi kandi utashobora gushaka hari aho umuntu amara igihe kirekire mu rurembo mujye mwemera ko uwo muntu niba hamaze imyaka ine ahamaze imyaka itanu ajye asezerwa abone ahandi ajya kandi ibyo bintu mubyemere hari abantu baza hano bavuye mu ndembo zindi bamaze igihe kirekire batavurwa bagera mu rurembo rundi bakavurwa ndashaka kugira ngo niba hano hari abantu abarwayi bamaze igihe kirekire imyaka itanu batavurwa njye mbohereza kwa Kajongi Kajongi nabona umwana amaze imyaka itandatu imaze imyaka irindwi ibintu bye ntabwo bisobanura aze ajya abohereza kwa Hagi ikiza ni ibyo ni ukureba ko hari abantu baza hano bavuye mu ndembo zindi atavurwa yagera mu rurembo rundi ukabona ibyo bikinguzi tube tumenye ngo naha naho rwaba ururembo rukuru hari ibinanira ashobora kurandirwaho ari aho umuntu amara igihe kirekire mu rurembo zasabwe yatangiye nazo agacika intege tujye tubahindura tubashyire mu ndembo zindi batangire gushaka tukava iwacu tukajya ahandi buriya ikintu cyo guhaguruka tuba dufite ingenge mu rugo yesi sinanze ariko guhagurikira umurangi ngo ujye ahandi usabe ni ikintu gikuru cyane umurangi
nawe ahagurikira ibibazo byawe byasigaye akabikemura kandi ukamera neza. I'm not afraid.
I'm gonna make you mine.